neza meze neza okay imeze neza nanyi manje ni abantu byutse ariko uyu munsi ndo bantu ntambara cha ndagusa ukirigi ndakoyoyo ndakwingira twagandaye yavuga ngo yingirigi ingirigi da ariko karabuye ngo yingirigi ndagusabye nanyi Yes, mwaramutse bakurikiye BTN TV aho muherereye hose ikaze muri BTN Morning Live. Uyu munsi rero ni kwa kane itariki nenye z'ukwa munani. Ukwezi kwa munani 2022. Ejo ni muganura muganura. Ejo ni muganura ejo ni konje. Tuzatura hanga kuri konje yawe. Yego kuri konje nibwo dukora ahubwo. Eh tuzabana namwe mu muganura wanyu. Eh ariko muzatwohereze ibigori. Aha, nubwo bashaka kujya ibigosha. Kwa kundi batekereje. Arabeshya. Jona cyaje gitekerezo cyanjye kwa kundi bateka udushyimbo bagakira mu bagasimbiza bagakira mu tugori ndaza kwibuka ndaza kwibwira abari bakobwa bantu yanga bikunda yes uyu munsi rero tuje mu kiganiro ejo mwarimo na baje ntago na yinjiye mu mukanya ariko twinjiye mu kiganiro ubundi ku isaha ya saa mani minota cumi n'ibiri ariko niko bigenda nyine abawukererwa oya ni wowe wakererwa urabikoze ijoro nta kibazo ariko ubwo uraza kugihanganira ijoro nyine narikoze kwa kane sinjya mburana nawe ariko namaze kubona uburi mu muwezo w'iteka nawe nkenera kunanirwa burya ni papa kuryama uri buze kujya mu kazi ahubwo waryamira rimwe bikaba byaranze wowe ikizakora mu kazi ndi muzima ntacyo ndi muryeri cyane wiri uzenguruka nka daso ya bintu byo kuryamira byo kugira gute bitumuza mu kazi unani ubwo rero ejo naratembereye ntembera gisozi nk'ibisanzwe mbere umurenge burya umurenge maze igihe ntawe utembera birambabaza cyane kuko burya iyo utuye ahantu ukahumva ikintu kibi yego burya ujya wigaya nyine nawe uri pumbafu urimo ahantu h'amapumbafu ese kandi twaracyanze gutukana kuko ari mu mapumbafu wewe nta ntembera y'umurenge wa Gisozi ntembera ishyamba rigize umurenge wa Gisozi rya n'inyanko ndakuvuga cyane isanga harimo abantu batangiye kuricukuramo amabuye iyo gaciro se amabuye ayo kubaka bishobora kuzateza wenda mu minsi n'imbere ugasanga hari ibindi bibazo biri guteza usanga abantu barimo baratema ibiti bya leta babijyana gutyo gusa ndo wagira ngo urugo rw'umupfakazi oya se kandi nawe ndo wagira ngo ishyamba ry'umurenge wa Gisozi urugo rw'umupfakazi noneho nagezemo abaturage nsanga hari abarikwekereje bavuga ati twebwe twaguriwe n'urugurwe tugiye kubona tubona umuntu araje ateye boru nageze no mu ishyamba rya leta we nta n'ikibazo afite n'amazu yabo arayajyana taritaritaritaritari n'amazu yabo arayajyana ngira ngo naguhamagaye ndiyo ni kubwira ati ngewe yego twavuganye amasaha kumi n'imwe buryo ibintu mbonye biragatsindwa n'imana ariko nagerageje kuvugana n'umugabo wahaguze ndamubwira ati nyine naguze mu gihe bwemewe n'amategeko naguze kuri cyamunara ngura online mbona ubutaka bwanjye bugera ubwo niwe ugomba gutera kandi twavuye ahangaha ejo uvuga ati UPR y'umusozi wose avuga ati murajya muraha nsubiza amafaranga rero ugasanga rimwe na rimwe hari ibintu birajagaye mu telefone ndabibonye kunyandikira mesaje si mu gitondo mesaje mu ijoro ryanjye sinzi ibintu ari kunyandikira wewe ugasanga rimwe na rimwe nagize na izo mposting ugasanga umujyi wa Kigali ufite abatekinisiye bashobora kuba bafite imvururu mu mutwe kuko n'abaturage bambwiye ati twebwe hari igihe kwa kundi babarura ubutaka ujya gusanga ubutaka bwa Latifa bwivanze n'ubwa Yonatani yego kibaza kandi bose barasatiriye leta kandi bose barasatiriye leta noneho ugasanga noneho ubutaka bwanjye bwinjiye mu bwa noneho do plus cyane cyane warasesereje inasesiye mu ninjiramo noneho ngo abantu bafite ibibazo iyo bakundanye baravuga ati ariko baribeshye koko kigaragarira amaso baribeshye reka tubuvane tujye kubuvanisha ariko iyo mudakundanye nagusiragiza aravuga ati ubutaka ngira ubwanjye ntacyo umbwira iyo kamaze kuyibona ahantu hatatu mu karere ka Gasabo nayibonye ku mugabo witwa Gashumba n'abaturage hariya Ikinyinya nyibona hano ku Gisozi ku muntu w'ibyo ubutaka bwa leta hano hano haruguru urusengero rw'abadive nongera nyibona kuri uriya muntu w'ibyo ishyamba rya leta amaze kubona ka eshatu noneho dufite n'ikibazo cy'inkiko mu Rwanda aho umucamanza ashobora guca urubanza akavuga ko ubutaka ubwigukanye batanahageze ngo barebe ubwo butaka n'ubwande batanapimye batanageze gute ubwo butaka bite ugasanga rimwe na rimwe abantu biba leta kandi leta burya ninge nawe burya iyo wibye leta abantu bakakurebera gitifu umurenge akakurebera gitifu akagari akakurebera mudugudu akakurebera munyamakuru akakurebera burya muba mufite ikibazo
kuko naburyo bambira umuntu yaguze ubutaka bwa leta urabona mwe ibiti bya leta cyane byinganza marumbu bya leta bisa nibindi bya leta umuntu yaguze ubutaka bwa leta gute ese niki kishye nyuma y'ibindi none ugasanga dufite abayobozi bamwe bameze nkaho ni bantu bindi yewe rimwe na rimwe rigiye ntembera nk'umurenge wa Gisozi nda rimwe ngakibura n'umurenge cyangwa ngakibura n'akagari cyangwa ngakibura nkaba mudugudu hibaza ese ahantu abatuye abantu iyo umuntu yigabiza ubutaka bwa leta si rimwe si kabiri si gatatu none abantu batuye noneho mu mbibi z'ubutaka bwa leta bugira ngo abantu barasinziriye bose acyanyoni kitwa Autriche Autriche buryo yamaze gukira umutwe mu bitaka hasigaye ntago baba bahabona hasigaye yavuga ati buriya ubwo ntari kubona ntago bahabona ubwo ntari kubona n'abandi bari kubona nta n'undi muntu uri kumbona noneho ukagenda ukareba nigize mbivugaho hambere tugitangira na ibiganiro nge nawe nakubwiye ko Gasabo hari igihe umuntu azajya agura ubutaka yibwire ko ari iwe kandi atari iwe tunabivugiye kuri ameza byatangiye kugenda bigaragara nukuvuga ngo abaguze aho ngaho intora ni intora ni umudugudu wa ntora mu kagari ka Ruhango ku bagiye kunabona urugogoro rwa Green umuntu arajya aravuga ati mumvire mu butaka barubatse bafite imwe amazu n'imiryango itandatu bubatse neza ati mumvire mu butaka naragutsindiye bagihe rero nibyo nakubwiraga noneho umwe muri ba bandi bari ufite inzu nziza ahita ashaka abakomisiyoneri aravuga ati mushakire umuntu nka miliyoni 25 ku butaka bwanjye ni ntuza ni n'amazu yanjye kugurisha ntugire ngo arishimye ni ukuvuga ngo iyo ratifa aba afite amafaranga akavuga ati mbonye ahantu heza reka nigurire ubutaka ubu aba yaramaze kumera nk'isha amaze gufata akamabuye yirukankanye amafaranga yawe wowe kuko abizi ko ubutaka n'ubundi si ubwe nawe nabivuze kuri aya meza ni ukuvuga ngo muri Gasabo ikibazo abantu bafite habaho kubaza kandi ntabaza buryo irira ku mizi utabaza buryo birira ku mizi intabaza irira ku mizi nta guhamagara ati bita ikibanza gifite 11 kuri 17 n'uguri kandi kiri muri high risk zone kiri muri Lamberi kiri muri banki si icy'umuntu yego uragurisha uri igende agiye wowe noneho dufite n'abantu kugeza ubungu abantu bagura amazu mwitonde sinzi niba ukurikiranye BTN TV ntabwo uzagwa mu mushyo abantu mugura amazu mwitonde hari umugore yagiye muri Amerika umunyacyangugu ku kazi umukowoye acaba umubandi bandi umubandi kandi w'igisupusupu bagira ati muri igisupusupu w'igisupusupu ugerekeye igisupusupu yaragiye akodesha inzu nziza mu gipangu cyihariye atangira ashaka ibyangombwa byo kujya muri Amerika yari afite umupambe w'umugabo bari barapanze ariko nta muntu turi kubyina ahandi ku Kimisagara bakubwiye ngo ntunyibuka ngo uri kumbuye iko nasema Kiswahili sana ee namuyibona muyibona wakwemereye isake inkoko imbata dendo n'inuma yari umugore we yego wa mugore nyine bashwanaga yego ariko barashwana umugore ajya gukodesha inzu ye n'umugabo asigariwe akodesha inzu nziza abana babyaranye amakuru ntawe ariko barafite abana nyine yaciriye imbwa ikuze umugore arafite abana bakuru umugabo twaraganiye turi kumwe na aravuga ati ngewe narihiye abana kuko namukundaga cyane tereka ibintu yankoreye nagize ngo ni shitani nagize ngo ni inkuru ngo aragenda akodesha inzu abantu bagura amazu Kigali mukurikire BTN akodesha imyaka ibiri inzu nziza arimo arapanga dire yo kujya i Burayi inzu ashaka abakiriya kuko yayiguze imyaka ibiri n'ibirimo byose avuga ati ariko ngiye kwigira i Burayi habonetse umukomisiyoneri akaza akagura ibi byose n'inzu byose yanjye akajyana akijyanira haturuka umuntu nk'ingongo butaramo bariye amafaranga meza miliyoni 40 araguze aguze inzu itari iya wa mugore ari iya nyiri ibyondo nyine umugore yuri indege n'abana bari igende iyi gushije ibyangombwa bikuye nyine ni kwa kundi ubupangiye umuntu sinakubwiye uburyo ki ushobora kwitwara ativa ku ndangamuntu bantege yari ku ifoto ari ngewe ariko atari we na nimero y'irangamuntu yawe ari ratifa
Irisi vyo kari bichango munga chanyiri nzo. Munga nditseo, dhuru vijia wanawa mundu vijia wajira mafuti menshi, wajira nama yiri menshi. Yoku vango, badu sabji chango munga niranga munu yao. Yego. Kujira ngabone, ya mnino ndoro yao nezu. Ara jina koreshi yu chango munga mwaha juzi hano mumujiri wakati. Achiri chango munga chinzu. Baraza baraguzi. Umugore yurindeji ajii kanombe. Hariji indi araguzi. Nyirinza aje kureba inzu ye asanga umuntu ngo yaraguze ati dore cyangwa umwe nyina yaraguze ntukire imitwe yawe. Nyirinza ati dore cyangwa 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 naramenye. PPI. Ubu waguze ari mu mazabira. Kuko yaguze ni umuntu utari yewe. Ubu baguze yaragiye. Yaragiye ari muri Amerika. Ntabaza mukura. Miliyoni zaragiye. Urumva? Ariyo niyo rebuga asanga Kigali y'abantu batamenye ubwenge ari abantu bajya bangu nta muntu wanyisukuroka. Kubara kwisukuroka. Na nabi. Kigali na mahanga. Wewe uraza ubwira ngo ugende ugure ubutaka wende jaba rahara ndi kugura ubutaka uretse ko nyina buguze na kavukire. Ndi gutera kwa kura mitasiyo. Gura ubutaka anga ariko harimo ikibazo bazi nyirize na kigikwazo gikomeye. Wamara kubugura. Ikikubaho ugira ngo ni inkubi gukubise. Tekeza kwa ngwi mugora ati ngiye ratifa rwose nyina tugende tuye kureba hano guza ubutaka wagira ugasanga ubutaka subuga. None n'abagore nawe munyuga manuma. Ushobora kugira ngo gatari kuri ati tugende ngiye gukoreka iwanjye ho naguze ubutaka. Yenge nkaba nzi inzu y'umuntu itari yuzura. Munyuga manuma we. Itari yuzura ahubwo ati ratifa rero dore naguze imitungo nyiraha. Si iwanjye. Yakanyuga manuma ati mbita umugabo rwose w'umuhatari. Kuko n'amatafari yegeranye neza. N'amabati ahubwo barimo barasakara. Umugabo w'umuhatari burya. Burya abagabo benshi bashaka gutereta abagore. Ndabaza kubica mu mutwe buri. Njyane ku ishati. Ko mukunda inzu. Njyane ishati yanjye. Ugajyane. Ariyo uteretanye inzu kandi ugatera ngiye kwibambira ndi kubamba. Ndabuze ibyo ngisambaje cya ratifa. Ndabuze ibyo kinyemera. Ariko reka nshaka uburyo ki ari abantu bakunda ibintu. Kintu kandi ugatera inzu ni yanjye ngo ndurane n'abaye abafundi n'abayidungu. Ukanahimba wenda mwene no kumwe. Ukabwira nyirinzi atari kumba bari undize pembe. Abone ko ndi guhema. Itinyuga manuma. Nuno no kugurisha nuko bigenda. Ushobora kugenda nka kodisha inzu ku gisozi. Kamara imyaka 30. Abantu bakabazi ko ari wanjye. Nyirayo ari Burayi. Nyirayo ari Cyangugu. Nyirayo ari mu Ruhengeri. Nyirayo akazabona inzu iri ku isoko. Yaragurishijwe kera. Akibaza ibyo byagenze bikamubera. N'ubutaka bwinshi bwo muri Gasabo nabivuze hanzu ngira misubiremo. Bufite ibibazo. Bufite ibibazo kubera abatekinisiye. Bufite ibibazo kubera abayobozi bamwe ba Roko Defense. Abari bahagarariye Roko Defense bavugamo ko hari ubutaka bw'abandi bagiye bagurisha mu buryo bw'amanyanga. Abari bahagarariye abari bari mu nzego z'uturere hambere hari ubutaka bw'abandi bagiye bagurisha mu manyanga. Nabiboneye ku gisozi aho nabonye umuntu yarafashe ishyamba y'umurenge wa Gisozi akagenda agatera borne mu ishyamba rwagati. Kati kati. Mu ishyamba rwagati. Basa twabaye ubutirishe. Nono nahamagawe na bari nahamagawe n'abaturage bitanareba ahubwo arambwira ati twibwe twarumiwe. None nkibaza twibwe twarumiwe. Iryo shyamba rya leta cyangwa se n'ahandi hantu ha leta ntabwo ufite umuntu hareberera. Nono umuyobozi umwe yambwira ati ikintu cyadutangaje ni uburyo mitasiyo y'ubwo butaka yihuse. Mitasiyo kandi umuyobozi. Kandi uburyo mitasiyo y'ubwo butaka. Ejo hari umuntu uvuga ko mitasiyo imyaka 10. Atarayibona kandi yarabuze. Ubutaka bwavuzwe mu kwa karindwi mitasiyo iba mu kwa karindwi. Mu kwezi kumwe? Kumwe. Bibaho. Mu kwa karindwi. Okay, yakoze mitasiyo nandi rero. Mitasiyo ubwo yayikoze nyine. Na wewe. Ariko mfite amakuru ko ari umuntu wundi wafunzwe n'ubugifunzwe kubera ko yabanje kuri manganya aho umuntu ubwo butaka atari ubwe. Urumva? Rero ni inkuru njye ndi gukurikirana step by step nabishyize ku rubuga rw'umurenge wa Gisozi mbona bose bariye kimwe bose bose barumye ruhu bose nta n'umwe ari umuyobozi w'umurenge ntigeze avuga aka message gatambaza rero ari abandi bari kuri urwo rubuga bakomeye ntigeze ariko nahamagaye Regis Gisozi muri konje arambwira ati ni muri konje ariko ndagufasha tuzona tande ati ndi muri konje ariko ndagufasha arambwira ati ari umuntu ndi kubona bateye imbago hano mu butaka bw'umurenge ubutaka bwa leta ibi bintu urabizi atahagana he ubwo ati ahana Gasabo nini nta byo byose bya urumva rero Gasabo abantu baguye ibanza muri Gasabo mwitonde ifo veratazi ko dufite abateka mutwe
ukabaniza rigende barya baragenda batangira guteka imitwe uko biboneye uko abantu babure akazi baragenda bateka imitwe uko yicaye muri telefone avuga ati ndaza kurya saa sita gute agatangira gahimba ibyo ari buze gushaka uryo ki ari buze gutangira guteza abantu ingorane bivuge ngo rero ejo mu ngendo nakoze nabwo ari urugendo rugamba bagira ati mbere yuko twinjira mu kiganiro yego ubundi inshingano za polisi urazizi wowe urazizi bashaka kuba nzima nkeya vuga ko ebyiri cyangwa eshatu ni ukubungabunga uburenganzira bw'abaturage hari ugufasha abaturage mu gihe babibabari buriya inshingano za polisi ni uguhana no kwigisha no kubabarira rimwe na rimwe ubwo nagiye mu yindi perspective ni ukwigisha guhana kubabarira bibamo ibyo bintu muri polisi ariko navuye aha mu kiganiro narabivuzeho nijoro ahangaha ndumirwa reba hano nabwo cyagenda kujyanye kwereka umuntu ngo wabanye na wa mutipe muziranye ara kuri sitasiyo wa mutipe mwari muziranye ngira ngo uramwibuka yego ndamuzi urabona ko hari sitasiyo banywera barangiza kunywera urabona ko hari agahanda kagenda gutya kajya muri Mateusi yego ukaste kuri ashanse bari kubakagira ngo nta cyapa gihari kikwereka ko udashobora kujya muri Mateusi uturutse hari uturutse hari noneho naje ndareba mbona umupolisi ahagaze hari abaturage barangereka ati dore biti nimwe mukunda gukora inkuru dore hirya hari dore umupolisi wambaye nta kakajire ka traffic na kwari yambaye yari yambaye umupolisi uri gufata amabandi bisanzwe bisanzwe umwagaze ku muhanda wo hino undagaze ku muhanda wo hirya afite agakamera gato yo gutya moto itambuka yandika imodoka itambuka yandika moto itambuka yandika imodoka itambuka yandika navuga abaturage ntibayibuze atari ko polisi yacu imenye isigaye ishaka amafaranga kurusha uko yakwigisha abaturage ntiburiya bari kwandikira abantu ntibari no kubahagarika bambwire ngo twabandikiye waraza kubona mesaje nijoro agiye kuryama yibaza atari ko naciye hatumye bampana polisi yagombye guhagarara hari ikabanza ikigisha abaturage cyangwa bakahatera icyapa bakabanza akabwira abaturage ati iyo unyuze ahangaha burya ubaje mu isirikirasiyo ntabwo byemewe kwanyura ariko imodoka ze nta cyapa gihari kibabuza kwanyura zemera ko wanyura imaze kunywesha esansi ushobora gucomoka gutya noneho ngo ishyano ryabaye noneho ejo bundi ahubwo navuze ati iyo bamfata nibura nanjye nkamenye ko bamfashe umuturage yabwiye umuntu wari kunywesha kuri sitasiyo aramubwira ati nugera hariya baragufata nunyura hariya baragufata abapolisi ntibamubonye icara hasi bamusinziye ngo kuki uri kubwira uriya muntu ngo ko nanyura hariya bamufata bamwicaje iminota 30 ntabwo ese polisi umuturage yagize amahirwe abonye umugenzi w'umukemera ati ntunyire mu icyo cyapa ntibyemewe noneho polisi iramubwira ati kuki wamuburiye ntitumuhane ako nta cyapa gihari kandi polisi ni ukwigisha ni uguhana ni ukubabarira ariko birababaje aho umupolisi agenda akambara akipfurika akibwikanu akajya yandikira abaturage gusa noneho nimugoroba kwa kujya kubona ukangutse ukajya kubona mesaje utangira ukibaza ariko narindi hehe ko ntarenze Kigali nihe nanyuze ko narindi mu kazi nimwambara imyenda muri proud y'akazi muhagarara ahantu mubye ati ahantu noneho munahagarariye ubwo munamwandikire abona munarimo aha ngaha munanavuganaga ngo ngiye rero aha ngaha ahantu ntabwo byemewe ayo uciye ubona ayo gucanga n'ubutaha ntazongere ariko noneho kuko nta cyapa kihateye kimubuza kuhanyura nabwo n'ubutaha ntazongere aho hantu yari ahaniwe ariko ugiye kumwandikira mesaje gusa ntabwo azi aho yakoreye amakosa ni ikibazo ba bagabo bahagarara hariya bafite imodoka baramubwira ati buriya rero twarumiwe ati buriya abagabo bicara hariya bose bafite imodoka zabo hari ufite esheshatu hari ufite enye hari ufite ebyiri bitewe n'ubushobozi bwe afite akodesha yego ngo yahaye umuntu imodokari amaze kumuha imodokari akimara kunywesha acomokamo amureba ahita amuhamagara ati ubwo Vincent yinjiye rero ati uyashyire ku ruhande mwiza kunyishyura ubwo ngubwo byarangiye ati bigenze bite umuntu yaragira urubavu urumva yatangira urugendo ari mu deni ari mu idini arutangira n'abarwa ati aya madini aza kuyakira bivugira narambwiye abantu bari kuri sitasiyo ati njye ntabwo nzagura imodokari vuba nagiye muri majorwa ngiye kuyirambagiza ariko ndi kubona gutunga imodokari mu Rwanda ati leta ishobora kuba yarabonye imodokari zarabaye nyinshi igatangira gushaka ibyaha byinshi none se urambwira Latifa koko ni gute na Erika yambwira ati buriya bigize banyandikira ku magambo gusa yabivugiye buneye aha ngaha ku magambo gute nk'uko nahagarara no muri
hano muri zebra cross hari ngamagara mu police irimbere ati iyo modoka iri kuvugiraho umuntu ari kugenda avugira kuri telefone wageze imbere baramubwira ati ariko wavugiraga kuri telefone aramweza telefone ati ariko nuzi kuri telefone tese ubu sibye ubu twavuganaga reba ari umuntu mbere kuvugana na police aramwaragira isoni kibaza rero ibi ni ibiki se turaza gushaka amafaranga kuje uko twahana abaturage ese ni tugumeza guhana abaturage abaturage ejo arayibonye sakisaki y'abamotari ibyo bakoze imyigaragambyo turageretse byo byose leta buriya iyo wagize imana ukabona nka leta nk'eshatu cyangwa inye buryo ushobora guhana leta iyumva ariko leta yitumva burya ibifite ikibazo ariko hari n'amakosa abantu dukora ku Rwanda tukaryozwa ariko abantu bari muri leta nuzi polisi ndi muri leta cyane uraza kumbwira ngo umuntu twamuhaye imyenda tw'abaturage turaza kubaza twamuhaye imyenda tw'abaturage biremewe ko wahanira umuntu ahantu hatari icyapa twebwe twamuhaye imyenda tw'abaturage ati ujye wambariye imyenda umuntu ukoze ikosa umuduhanire none ya myenda uyikuyemo ugiye kwibwikana kugira ngo urebe abantu bagwa mu byaha gusa abashoferi barambwiye ati tumaze kubara yari amaze kuva nka miliyoni 30 aho twicariye oya mu munota minota 40 imodoka itambuka wa hariya ahantu harimo agasirikira karyoshye karyoshye kandi umupolisi afite kamera gutya kaga kamera kagenda no muntoki uzamutse siti plaza we mugenzi wafite ikaramu hirya ari kwandika umuntu wese ufite siti plaza zamutse nuka byaramwima nimba hazamutse imodoka 10 siti plaza zizamutse ubwo cyenda zitambikamo hariya imwe ikomeza ubwo 25 niba ari 25 bari imodoka 10 zitambutse ngaho ni desa singa ni minota ingahe zitambutse desa singa ani komere no ugerageje kubwira abantu ati mwinyuraho umupolisi atamwicaza aho ngati cyane uwo uravuga se ndo uwo umuvugizi wa polisi wowe ukwiye ntabwo atari gose ngiyemaze no kubafotora n'abafotoye nibanze bamfate turebe wowe umuvugizi wabo muze mumfate ujya gutanga none se nimba muri umuturage mugenzi wawe ntabwo atari kureba ntunyura hariya dore abapolisi bari hariya batagufata ni cyanguze kibi cyane kandi kuburira umuntu muri buze abantu amafaranga ndiko none se urumva baje gushaka amafaranga none baje guhanga baje kwigisha jada yagabite kandi nyore bya bari abantu ikiganiro bitse morning live reka dutubikire abantu bimeze ko insanganya mutsiko mwayibonye turimo turibaza ni impamvu ki abana bato bakomeje kwishora mu buraya cyane cyane muri ino minsi turaza kuza kunyura mu nkuru y'ikarongi n'abakobwa birirwa bashakisha ababatera inda kugira ngo bagire gute bahabwe amafaranga nyine yandi leta atanga yinduza y'ingoboka ariko ni uburaya ariko tukira mu buraya n'amanutse aho ngaho burya nigenda n'amaguru burya muri gisozi igenda pore pore kaza gukubitana n'ibikwazo nakubitanye n'udukobwa duto tw'utwana tw'uturaya twicumbikiye twibana gute imyaka nka 14 15 2025 twibana none dukodesha nyine tumeze dukora nka bya bindi abantu bakuru bakora kingiza ibigabo bya bindi bya hambavu by'ibituza ibigabo by'ibituza hambavu tena ibya hambavu binini cyane aho rero ni umuryango ugenda usenyuka ariko tukaza kubona ko leta uko twicanga tubwira leta tuba twaganira n'abaturage twumvisha ibyo abaturage bavuga iyo twaganira n'abaturage kugira ngo twumve ibyo abaturage bavuga ntabwo batubwira ngo tugende duceceke tuze dufunge amatwi dufunge umunwa ahubwo tubivugira kugira ngo leta ibyumve leta abaturage bari kuyitunga urutoki bavuga ko ubu buraya nayo ibifitemo uruhare gute uraza kureba ikarongi aho ngaho inkuru nuza kuyisoma nituza kuyinjiramo impamvu bamwe mu bana b'urubyiruko bari kujya gusambana ngo babatere inda ni uko bagenzi babo batewe inda hari ibyo bahabwa bo batabona bangura tifa niba yatwaye inda hari amata baramugenera hari za biki baramugenera hari inkunganire bamugenera wa wundi utaratewe inda akavuga ati ariko buryo umuntu watewe inda niwe wubashywe kandi abanyamakuru twarabivuze kuva kera hari sapoti leta itanga ariko itagombye gutanga kuko nituza kureba umuntu ratifa yatwaye inda twagiye kumuhemba kuko y'ikinyenda rukani ariko ngira ngo leta ifasha bari bahuye n'ibibazo gufatwa ku ngufu kugira gute no gufatwa ku ngufu ntitwagombye kumufasha kuko hari abandi bazajya kwifatisha na ariko yarahohotewe hari abandi bazajya kwifatisha kuko ntizwa nari kuwo mushinga hari abantu bazabigwamo burundu buriya abadive bagira ubuhanuzi bukomeye cyane
Genda mu divanisi niho navukiye nta nindi dini nigeze nsengeramo. Ntabwo nigeze mu gatulika ndetse ko mu gatulika nigeze nigiramo niga primaire. Kabona uburyo bakora ikimenyetso kwa kundi gutya bagahera hano bakagera gutya. Ariko nta nindi dini nigeze nsengeramo. Hari ubuhanuzi twize bavuga ngo mu minsi imbere uko abantu bazicara ku meza gutya twicaranye. Umwe afite imbunda mu mugongo, undi afite icyuma ngo bari kugira ngo ni amahoro. Twicare tuganire tugiye gushaka amahoro. Kandi umwe afite imbunda mu mugongo, undi afite icyuma aho ngaho. Mwasohoka ku meza umwe akarasa undi kandi mwari mwicaye ku meza muri kuganira muri kuvuga ngo tugiye gushaka uburyo cy'ibihugu bihura bikaganira tugashaka amahoro ariko umwe afite imbunda mu mugongo undi afite icyuma aho ngaho kandi twicaranye ku meza turi kuvuga ngo ni amahoro natwe aha ngaha twebwe turavuga ngo ni amahoro ejo ni heza ariko ejo heza aho urubyiruko ratifa wicaye aha wakereka abantu ko ejo heza urubyiruko hari hehe mugenzi amukanye n'umumotari tukagera hano kwa Nduza kwa Bonke hari imirambo y'abana b'abakobwa basinze bakiri batoya hari imirambo y'abahungu basinze bakiri batoya mu gihe ukata hepfo ahantu bita nimba ari mu kivuruga nimba ari hehe hari imirambo y'abakobwa bapfuye hari bishwe n'inzoga ejo nibwo twavuga ati uyu muntu uzinduka mu kabaramo inzoga harya akora iki ku buryo yanywa inzoga kuva mu dimanche kugera indi dimanche twarakibuze none se leta ntibabona ni ukuvuga ngo nakubwiye ko ahantu ku gisozi ntushobora gutera intambwe 30 utari wabona akabari none utwo tubari dufite sisiteme yo kugira saa 12 ntibacane ya matara yo mu nzu babigenza bate uko twicaranye babiri babiri ngo kimwe ari gukora mu maguru y'undi BTN Event Live. Uburyo bugufasha kuba gukurikira imbonankubone ibirori inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane waduhamagara kuri 0788452045 cyangwa 0788662648. BTN turayoboye muri serivisi za live. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zaba zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma babyeyi beza abana banyu muri iki gihe kugira ngo batuze kandi bagubwe neza koresha pampa za malayika ntabwo zibabura umwana yazambara igihe kirekire kandi ziri ku giciro cyiza cyane tugufitiye kandi na lenjete nziza zirahirwa n'abazikoresheje mu bihe bitandukanye bantu muherereye Gicumbi na Rubavu inkuru nziza nuko ubu wahasanga ba agenti bacu cyangwa se ukaduhamagara kuri izo nimero koresha malayika maze ubuzima bw'umwana wawe buhinduka ubureba Orange Electronics and Computer Limited. Ya mangazini mu mujyi wa Kigali azwi ibikoresho bya tekinoloji zira pirate. Ikaze mujyane n'abandi mu cyerekezo mwigurire mudasobwa zimwe zidatetereza abazikoresha. Imprimante na photocopieuse, frigo na cuisinière bikomeye. Orange mwashinye kandi yasanze icyubahiro cyanyu gikwiye kandi kanyuzo maze yibaruka Top Furniture Market. Aha ni habasirimu bagurira za ntebe z'akataraboneka zo mu ruganiriro, izo mu biro, izo mu busitani no kuri piscine
Ikiza kurushaho kandi nuko iyuguze tugutwaza tukaguha garanti y'umwaka wose kuko twizeye ubutajorwa bw'ibikoresho byacu. Tambukira kwishima muri Orange Electronics and Computer Limited imbere y'isoko rishya rya Nyarugenge neza neza iruhande rwa Feu Rouge cyangwa se usimbukire ku Kicukiro ni ku cyapa cya mbere cya Taxi Vaso na Tube werekeza Rwandex iruhande neza neza rwa Station Kobile. Wanahamagara kuri 07 38 53 35 92. Rero ngira ngo tugarutsanga hano nituje ari message ufite mu banzu nyirimo aka message bamfashije ngo mwaramutse Latifa atuwa kubaza umuntu ntarya inyama indagara utanywa amata umuntu abaho ate ataruko abaho ate ataruko abibuze. Ese ugomba kumenya iyo ariye inyama indagara amata bimutera ikibazo batabirya reka afite ibindi akunda. Oya avuga ati aba atari uko abibuze ni ukuvuga ngo umubiri we ntabwo bisiporta kimwe uko utamuseka nyine ntabwo umuse nawe arabaza ngo uyu muntu azabaho ate ikindi kintu yarya ni ikihe. Ashobora kurya imboga, ashobora kurya amafi, ashobora kurya imbuto kuko ibi ngibi indagara inyama n'amata urabanza ukareba mu byo turya harimo ibyubaka umubiri ibirinda indwara ndetse n'ibitera imbaraga. Aha ngaha ibitera imbaraga byose ndabona abyujuje kuko ibinyamafufu arabirya urikumva n'ibinyampeke arabirya ahubwo ibi bya bikomoka ku matungo nibyo atarya mu gihe bimutera ikibazo hari ibindi yafata harimo amagi harimo amafi ashobora kureba n'ibindi bintu yarya afite kuba atarya inyama z'umutuku akabarya inyama z'umweru zirimo inkoko amafi atarya wenda inyama y'umutuku y'inka cyangwa se ihene cyangwa se intama yareba ikindi kintu yarya ntabwo yakibura burundu ntabwo yakibura burundu kuko ibi bintu gakeye gihana bashima imana amina urumva ibyo atarya ni bikeya kurusha ibindi yabasha kuba yabona imboga zirahari amagi arahari amafi arahari ibijumba abivuze nicaranye na madamu ngira ngo yahuye na madamu wanjye. Ese ni umugore wawe niwe ubayeho gutyo wagira ngo bashakira kimwe arya kandi anatubyibushye ameze neza aratoshye. Hari ibindi bintu rero byubaka umubiri birinda indwara n'ibitera imbaraga biba bihari byinshi byinshi cyane bibaho cyane. Hari ibintu mwavugaga ngo cy'umuntu ngo wagumiraga abantu ngo umupolisi atakwitaza nanjye ndibuka mu gihe cy'agapfukamunwa nigeze kuburira abantu bavuga ati dore imodoka irarahiri naturutse kimironko ndi kugenda nishakira abagenzi ariko uwo duhuye byasabana nabaye dore imodoka dore imodoka babanza kumbona abantu bagenda muri tagisi bambonye ko ndi kubura baraza bayikatiraho neza ngo bahite bamfungira yego ari nyo babona mbabirukanse ngo rero hari igihe uri abantu bisize niba waha badashaka ko bashaka kwigisha ngo bashaka guhana yego kandi ubundi ikiza ubundi politiki ngewe ko numva rero yo kwigisha igahana kubera ko umuntu yanze kumva ibyo bamwigisha yego ubwo rero ntabwo ari byiza guhana utabanje kwigisha hari n'igihe uhana umuntu ukamugira icyihebe kandi wakamubanje kumwigisha ukamugorora noneho rero kuri kiriya kibazo cy'abandi abana baba bashaka guterwa inda ikigihe sinzirimba abantu batabibona ko hariho ubukene ariko ntabwo igisubizo ari uguterwa inda kuko nuterwa inda n'ubundi ntabwo bufasha leta yaguhaga buzagira mu burangire
nibarangira uje mu bukene bwo rutanga kuri mu kumuza muri babiri yego bwo rero ibyiza bwo kumuga agomba kunyurwa nuko ari kanyurwa na duke nimba ari no kujya gushaka icyo gihe tugahaguruka ukagera ku gishaka wenda ukeneye ugasagura amafaranga 200 udafashe igisubizo cyo kuba ngiye gushaka umuntu guterwa inda nabyo bigira risike nyinshi cyane ushobora kuba wabwira muri yanda ari byinshi ushakura bikira kandi byo urabikira tubibona ubwo rero igisubizo ntabwo ari ibyo nanone kuri biriya bijyanye no kuvuga ngo ufunze ugira ngo se ziriya nzoga zituma basinda ugira ngo ni izihe ni zimwe za make n'ubundi hari igihe tuvuga ngo bayakura hehe ntabwo ziriya nzoga zimeze ni twa tuyoda twa 200% yego yasubira koko nta buziranenge tuba dufite tuba turimo za kotamenya izo rufora zifata cyane akaba arizo zituma basinda ugasanga mu gitondo umutabaye ibyatsi yego rero ibyiza ni uko umuntu agomba kwifatira umwanzuro akamenya inyungu z'ubuzima bwe akamenya ejo heza kugira ngo azabashe kugira aho ava n'aho agera yego nubwo ubuzima bw'iki gihe butugoye urakoze cyane Gihana urakoze ejo hari abaturage baduhamagaye ejo bundi ngira ngo batubwira ko ari umuyobozi w'akarere ka Bugesera uhondagura abantu ariko ngo arabakubita akabajyana muri transite ntacyo abarega hari umwe rero wapfuye muri transite hari umwe wapfuye uno abaturage bari gushinja Gitifu umurenge wa Juru ko guhondagura umuntu agapfa yitwa Kadafi Gitifu umurenge wa Juru yitwa Kadafi turanaziranye cyane kwibaza ni iki kiri mu bayobozi wabonye Gitifu anye bitekerezo ujya kubita abantu kandi bose ni insoresore ugenda n'abasore bujya ngagenda agenda n'ubwungu Gitifu anye bitekerezo ni insoresore Gitifu uyu nguyu wa Juru ni insoresore iyo baguhaye responsibility yo kuyobora abantu ubundi urakura niba uri umwana urakura ni gute umuyobozi agira hakubita abantu kandi abonaga n'abantu bari kubivuga kuri televiziyo imwe yego ari abantu bakuze kandi urya abantu bakuze ntibajya babeshya harimo n'utanga ubuhamya yarabanye n'uwo muntu bahondaguye kugeza ubwo apfuye burya nyakubwira kuri aya meza iyo ushaka kwitwa umurozi utongana n'umuntu uzapfe ejo Gitifu uko ngo bamukubise nyine ngo bamushyingwe n'ubundi ibingibi amenyo yaravuyemo mashwari baramukubitaga nyine bakagira uretse ko nabonye umunyamakuru ahamagara meya wa Bugesera ntiyitabe akamwandikira n'ubutumwa ntabwitabe ariko nyakubahwa meya wa Bugesera twari tukuzi ubushishozi mutabazi ukurikirana ikibazo nimba uyu mu Gitifu wawe yarakubise umuturage agapfa nta muntu uri hejuru y'amategeko kuko nkeka ko nta nubwo nkeka ko iyo nyakubahwa perezida avuze ngo umuturage niyubahwe umuturage ku isonga ntabwo avuze ngo mu musonge kandi hari mu Bugesera batwandikiye mesaje inshuro nyinshi batubwira ngo batujyana mu nzererezi ntacyo twakoze baza kudufata mu gicuku ntacyo twakoze baza Gitifu wa Juru ubaye warakubise uyu muntu akagira ubwapfa ba Gitifu bagenzi bawe ngo nta somo ari kureba se wa Gitifu wanyabitekere wanyifatiye umugabo ngiye nkorana na Imana nkorana n'imitwe irwanya leta iyo ukubita abaturage ukabicaza hasi ukabavuruguta nimuntu amwe ngo ntuzana muri Juriya ni uzamuri Juriya ari unamurezo wa muhaye hito uzamuri kizariki uzamuri iki urumva ariko ntibivanye uko uri umuntu umuntu ukubita abaturage buri gihe buriya ushobora kwiba abaturage amafaranga ukayarya mitiweri ukazijyana urumva ukabiba ubutaka ukagira ariko iyo utangiye gukubita reka tubwire ba Gitifu wenda arabari kutureba bari mu mirenge yabo bameze nk'abagabanye bahawe na base cyangwa na basekuru iyo wicaye mu murenge ntuzi ko ari abaturage batumye wicara mu murenge ninde tubwiye ngo badari nta muntu wayobora ninde bitubwiye iyo wicaye mu modoka kuri kugenda mu modoka ari uzi ko ari ukubera abaturage iyo uryamye mu zuru umugabo wawe uri kumukuyakuya uzi ko ari ukubera abaturage burya iyo utambutse abantu bari kukuba mu nzira bamugura Gitifu wacu uzi ko ari ukubera abaturage none se uri Gitifu utagira abantu bajya batambuka ngo uri Gitifu wayi wayeze nyine uri Gitifu nyabaki yari kugeza ubu dufite generasiyo nubwo nyakubahwa perezida wa repubulika avuga ngo urubyiruko ngo nizo mbaraga z'igihugu ahubwo mwino misi nsigaye mbona urubyiruko bahaye kuyobora rumeze nk'urufite ibisazi none se wambwira umuyoki uri Gitifu w'umurenge Kadafi ni umuntu w'umujene cyane umeze nka jambiye kuri ameze niko ameze n'umutaramu w'inzobe Kadafi twaranavuganye umunsi umwe nigeze ngiye turavuga
namwandikiye na message niko mvuga ati giti abaturage bari kuvuga ko bakubita bahondago wagabanyije inkuniya ati barambeshyira yasubije ari isi ejo ngiye kubona mbona abavandimwe kuri TV1 ati yandiye bari kokereje ukibaza banya kubaha bayobozi bategetse abayobozi bigena abapasteli kuko igihugu cyacu kugenda ku mategeko kuvuga rero ngo abayobozi ni uburyo bwo gushaka kuryoshya ibintu gusigiriza n'abategetsi kuko igihugu kigenda ku mategeko dufite minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ntabwo dufite minisiteri y'ubuyobozi n'abategetsi aba bana muri guhakazi aba bana b'insoresore muri guhakazi bazasenya igihugu nimureba nabi gute rero none se wari wabona umuntu mukuru akubita abantu Warabona umusaza ungana nanjye afata inkoni agahondagura abantu nta mbaraga muba mufite mwebwe uri gufata abantu ngo burubyiruko bagafite n'agaciro ngo mugiye kubanga kuyobora ngo niba afite amaraso ya gisore aho ariko reba gitifu wanyabitekerwa ujya avundaguje abaturage urabyibuka mu nkuru w'umunyamakuru wacu yakoze ariko baje kuyivuga reba uyu Kadafi baje kuyivuguruza shaka bayivuguruje se umunyamakuru yivuguruje ngo bamuhaye amasamake na gitifu arabyivugiye ngo burya ngo uyu wanzengereje ajya ku message zanaguhana Nguye wanzengereje kuki ntago haye kunagahaye papi nkagahande kuki nagahaye na boss. Iyo wanzengereje unya gushaka ibindi binyamakuru niko gitifu wanyabitekereye kuzungu. Unya gushaka ibindi binyamakuru nkavuguruza. Urumva? None ukibaza. Aba bategetse dufite badafite n'agaciro n'indu barambagiza. N'indu barambagiza kugira ngo bahabwe imirimo. Ese ni kana kama Ikana kama makanze mbigwe mwana wa kanze mbigwe sha bantegeye usome uri bagire aho gitifu isasa nakavuga ati njewe burya iyo wanzengereje ukanzonga nanye nitabaza ibindi binyamakuru bikaza bikamvugira bikavuga ibitari byo ariko iyo niyanzara iri mu itangazamakuru aho usanga umunyamakuru yiberaho nyine mwubwo buryo bw'ububwa nakita bw'ububwa abanyamakuru bakoze biti abanyamakuru ba bitini bakoze inkuru bamaze gukora inkuru noneho uyu ngo aravuga ati ngiye wereka nkwereke kugira ngo njye gutabara gitifu w'umurenge wa Nyabitekeri reka nanjye nkwereke ibyo tubigenza dukora indi nkuru urumva ararikokereza aba ni abanyamakuru bagenzi bacu nabo bayivuzeho aho reba ugatekereza ukavuga ati aba bantu twebwe dufite bari kuyobora abantu mwino minsi bafite izindi ndangagaciro ati oya yikurakaza mwihorere inzi ariko ni kurakazwa n'inkuru y'Ukadafi wakubise umuturage bikagira ubwapfa gitifu umurenge wa Juru abaturage bakaza bakavuga ati ariko uyu muntu kuki yahondaguye aba bantu ni ukubera iki kugeza ubwo bapfuye bari bakoze iki nyine ni kwa kundi ngo ajyane abantu muri transite hari umugore watwandikiye mesaje ahangaha ndindi cyane sinzi nimba ubyibuka ko umugabo we nyine yaje akamufata amaze kumufata bumvikana n'uwo bagiranye ikibazo ariko amaze kumvikana agira gutya n'ubundi atanga ibihumbi ijana amaze gutanga ibihumbi ijana gitifu aravuga ati sinanyuzwe reka nzi mujyane muri transite urumva amujyana muri transite uburyo abanyamakuru kuri flash aba barikokereje yifatira igitangazamakuru ajya kwivuga urumva agenda nyine bajya gusisira nyamwe bya mbere noneho rero mu butumwa nari kinze ahantu abwira umunyamakuru wakoze iyo nkuru ati mwebwe mukora nka Thomas Nahimana muzaze mwebwe Nyabitekeri ngo n'ubundi Thomas Nahimana ngo twamenye ko afite ibyitso ngo byo abanyamakuru ba BTN bizaje umuntu ko yakoresheje imvugo ikomeye umugitifu ko yanumva yakoresheje imvugo ikomeye umugitifu ubu umugitifu aho ushatse utana mujyana mu butabera umva ye numiwe kandi nabonye iriterana ry'amagambo ubundi nta muyobozi wandika ibintu bingana gutya urumva umugitifu Nyabitekeri mwihorere umunyamakuru ati wowe witwa Jonathan mwe babiri ati mufatanije na Thomas
Nayo ndayibahaye muzi mwitware. Singa, you see kiti ku murenge. Abga ndanyabitekere. Ndayibahaye muzi mwitware. None se imara mwiki nimara na umari ikipeze Republika nimba iyo segitiri iri mu banahima umari ikipeze Republika wabavanye. Ari ni ure mugasanga ratifa mu miyoborere dufitemo gapo dufitemo icyo nuba ngo nakurikiranye n'imibereho y'igitifu wa Nyabitekeri burya ari giye wa mu gitifu wirukanse nako wa mu vice mayor wirukanse bari kumutunga mikoro wa musanze uziko wigize kuri abita tukumenya tukamenya uri we urumva naharu kunuba ubo bahari duhita tugenda tukamenya ntuza yawe yose CV yawe yose cyane CV yawe biri no hanze uyu gitifu yakoze mu karere akagerwa sopanya abakozi bo mu karere na nyirabuje urumva uyu wanyabitekere uyu gitifu batubwiye ko yayoboye umurenge akagerwa kubita abaturage uyu gitifu ngo afite ibintu byo kurunda ibintu by'inyenga bitekerezo we ayifite mu nyine gusa gabantu badahuza umwuka akavuga ati we toka aba bagisenziwe n'ose abo bantu bakwiye kuyobora abantu uwo yikurakaza twikorere gahunda yacu reka ndakare uyu gitifu ukubita abantu kugeza ubwo bapfuye nyine iyo ni topic y'ikindi gihe ukubita abantu kugeza ubwo bapfuye dufite indi uyu munsi twagombaga gukora urumva haba habayemo ikibazo cy'ihejona kwa kurambagiza kwa wa muntu bashyira muri uyu nyine zuba murambagiza urumva ari umuntu we warambagiza umuntu hari n'igihe urambagiza ibaze nkurambagiza kuzana kuri BTN urambagiza umuntu uzi ko ari muzima ibaze nkurambagiza kugeza hano kuri BTN wagera ugatangira gukora ibintu byo majya nyine wowe wanzanye niwe tuzagira yewe n'igihe wabona isombe mu menyo gusa se n'ibiti n'ibinono ayo niyo nabuga sa kugeza ubu ngubu twigire kuri topic yacu niyo tubuze kubura n'abantu tubuze kubura n'abantu noneho bashobora kuba bayobora kandi seravuze ngo mu myaka 10 ari uzashaka umuyobozi mu buri umutegetsi mu buri ariko Kenya kuba kwerese ni myinshi ni imyaka 5 tuzashaka umuntu uyobora abantu tumurebe tumubona ati ni 5 ubwira ati ariko njya muri control room hariya turiye umuntu meze nk'irombo tubona meze gutya gusa araho ngari kuba tubona baramubwira ati za morali ya terekada nuko manura tubona umuntu atumbwira ati ariko genda wicare muri wa murenge uyobore ntabwo yirirwa ahundagura abaturage urumva rero ikibazo kiba kiri waho ngaho Jonathan ni ukuvuga ngo indangagaciro z'ubuyobozi iki kintu tuzakigarukaho leadership kiri muri ya gahunda indangagaciro z'umuyobozi ni izi urumva kuko abenshi nta ndangagaciro z'ubuyobozi bafite niyo waba warabyize reka nkubwire hari ibintu utiga mu ishuri ahubwo ari ibintu uvukana mu maraso yawe mu miterere yawe uburiwe umuryango ukomokamo niyo waba uri ka kamasa kazacika nkazivukamo ariko ukaza ari wowe ngiye sinshaka kwiga hari umuntu ejo wambajije ejo rero rwose yambajije uruwahe tumwana umunyarwanda iwanyu ni he ni Nyamirambo ko udafite imico nk'iy'abana b'Inyamirambo tugendeye kuki ati tumaranye iminota 45 uburyo watwakiriye uburyo wadufashe uburyo twavuganye urumva bitandukanye n'abantu baho bitandukanye n'ibyo ngewe natekerezaga bitandukanye n'ibyo ngewe nagomba kubona urukumva abo ni n'uwa ngo we hari ukuntu umuntu umukorana agahita akubwira ati mbwi biracyabaho se bibaho se birashoboka no mu buyobozi rero ibyo bintu bibaho urashobora kwiga leadership runaka urashobora kwiga ubuyobozi runaka urashobora kwiga gukora ikintu runaka sibyo ariko iyo wowe utabashije kwikontrola ngo amarangamutima yawe cyangwa se ngo ikintu wakabaye ukora neza icyo ugomba gukora hari ikintu ntajya nemeye tuvuze mu bintu bijyanye n'ubuyobozi cyangwa se gutanga serivisi shobora kuba narakaranyije n'umugabo wanjye na Jonathan umuvandimwe n'iki ibyo bintu nta hantu njye nka latifa nta hantu bihurira n'akazi kanjye abantu benshi rero tubijyana ku kazi no kubaho niba narakaye mu rugo njye nanjye tujye dufite akamunabi rero si mpamvu gukira igitaniye cyangwa ngo nushaniye agira ngo wibagirwe bya bintu wari urimo hari n'igihe ngenze nkavuga ni Jonathan njye nimereye nabi ntunyegere havuga mama we ndakureka atari kubisigaye inyuma ya kamera tukaza tugaseka ikiganiro cyarangira kunyaka azana agasume akavuga ati ngaho pole wari wabaye iki ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufite ibibazo byawe bikubangamiye mu buzima bwawe busanzwe nka wa muntu twaganiraga ku ruhande wikorera ibintu byose akabizana aha ngaho urikumva noneho biriya si byo bigaragaza ko uri mwiza
ibibazo byo bifite byo bigaragaza yuko ushobora kuba wakora nibyo koko umuntu ashobora gusnapping akaba yatumutsweho gatoya mu kazi ariko jona ikintu koze kabiri gatatu kane gatanu mu kazi kawe biba bigaragaye ko udashobora gutandukanya amaranga mutima yawe yo mu rugo n'amaranga mutima yawe yo ku kazi ariko nibyo bikoze kwa mu bantu cyane mwino minsi umuntu mwino minsi ugira ngo bafite ibibazo bikomeye cyane ntago ari wagira ngo birahari bafite ibibazo byinshi mu cyane niyo mpamvu tubuze kwinjira muri topic ari ukaza kubona impamvu abana bari kwinjira mu busambanyi cyane ni iyihe ari umumetre twaganiriye unazi ubwenge cyane aracyari mutoya yarambwiye ati impamvu uri kubona ibintu byisakiranye ari byinshi abo tureberaho abo dukuraho urugero ni bake cyane twangira ko twigeze tuzana topic ahangange nawe uvuga ati aho muri karitsiye umuntu wareberaho n'indi muri karitsiye utuye n'indi wareberaho yego wavuga ati uyu muntu yambaye urugero rwiza uyu muntu na nta mubiri cyitegererezo uyu muntu nini arabatugata inge ntawe waheze ntawe mbona kabisa kubera iki urazenguruka ukareba amaso ukareba hera urugo kwa Jonathan ukamanuka kwa niyo nzima ukamanuka epfo kwa nikuze ugatambika hirya kwa bana yagiye kugaruka hino kwa Mutoni ugasanga abantu bose baho ni indangare cyangwa se ntubasobanukiwe kubera iki ejo narabikubwiye cyakabaye ufite umuntu inshuti yawe uhorana nawe uhora ubwira ibintu umuntu uhora kuba hafi jitse burya abantu bose mwicara nagutse ntabwo bari inshuti zawe ariko ubanza ukareba imutakwerera si uyu muntu afite indangagaciro si uyu muntu na mubitsi ibanga ese uyu muntu harya bitebye ese ni mubitsi ibanga ejo nkaryumvana kwa jifu nzongera kumubitsa ibanga nyine uwo muntu urabitewe n'ukuntu muri sosiyete mubana yego ariko ni ukuvuga ngo ikibazo dufite kugeza ubu ngubu urubyiruko rufite abo rureberaho natwe twinenge ubwacu twigubako ntabwo ni bakeye Jonathan urimo kubwira ngo umwana ngo kwishora mu busambanyi ahantu atuye ku myaka cumi n'ine hakorerwa ubusambanyi ku manywa na nijoro urukumva urimo kuvuga ngo umwana ngo nareke ngo kugira ngo kwishora mu bagabo ejo umwana natwe arya tubwira ati papa na mama bamaze imyaka itanu bagongana imitwe umwana ry'uko ndakaryukwe avuga ati ngize imana abona ikintu kinkura ahangaha nkagenda umusore namushima rimwe kabiri azambwira ati mvana muri uriya muriro uyu muriro n'ubundi nari mu umwana w'umusore azashaka ku myaka makumyabiri wenda atari yanakura avuga ati mana mbabarira mve hano hantu nigendere bazahunga iwabo baze bazi i Kigali cyangwa bajye n'ahandi hantu kubera iki imibanire y'abantu imbuto twakabereye twebwe nk'abantu bakuru ntazo turi kwera rero Jonathan urimo kuvuga ngo abana topic ivuga ngo abana bari kwishora mu busambanyi cyangwa se mu buraya bakiri batoya ariko umwana ntase nta nyina wabo nta na nyirasenge umwana ari papa akimama ibintu byose akabyikorera nta n'umusamariya mwema uhari uri buvuge ngo kano kana karako kwa kanaka reka gashyire mu rugo byibuze niko akoze ibyombo nzakagaburire urakareba ukakarebamo nyine nk'umudamu cyangwa ukabonamo nk'umukobwa ukuze ushyitseho kuba waryamana nawe ku rundi ruhande bano bana nabo mujye mubagarukira murebe kuko buri gihe turabataka tukababwira ngo abana kwishora mu busambanyi ariko Jona ni abana wowe ujya no ku muhanda kuri fildi urabizi utu twaka cumi n'ibiri cumi n'itatu cumi n'ine turimo turikodeshereza si byo ntase afite none se rati garukira aho gato iyo yikodeshereza nta mudugudu uhari henshi nshaka kukubwira sinshimye ibyo akora ariko sindi we nabuteye n'amabuye mpaka apfuye uti kubera iki uwakamurebereye we umuvandimwe muri famiye cyangwa se na ba bari tuzi ngo ni bamarayika murinzi cyangwa se aba bafashamyumvire n'abandi bose nta n'umwe uri kugenda ngo arebe twatwara twari telefone turi ku muhanda ngo atwegeranye amenye ikibazo cyacu ahubwo se n'abantu babanye gute utumye nibuka n'ibintu bimwe mu mutwe wanjye habamo ibintu byinshi cyane ari bishakisha bizane hariya hari abantu b'abavandimwe babiri ku gisozi baragurishije barimuka bajya gutura ahantu yego ni abakobwa kandi abakobwa nta muhungu urimo yego noneho umwe yigirira amahirwe yibonera umugabo mu nzu zabo nyine izo nzu zabo baguze ni nyinshi ubwo ati ntabwo nzajya gukodesha kandi dufite inzu hisanira umugabo yego mwene nyina abonye azanye umugabo arahambira ahubwo aravuga ati ngewe reka nigendere nduvuyemo nigendeye urumva ubwabyo ayo ni amakimbirane yatangiye mu muryango ubwabyo ibyo ni amakimbirane yego yamaze kwinjira mu muryango pasika kano yakabonye yakabonye aho rero tuza kugenda hariya tuze kureba aba bana imyaka cumi n'ibiri bakodesha mudugudu ntari hafi aho ngaho arahari umutekano ntari hafi aho ngaho gitifu akagari ntari hafi aho ngaho murenge ntari hafi aho ngaho na famiye n'abaturanyi bari aho ngaho barahari twebwe ntidutambuka tukabona ahubwo tukatuzunguza umutwe tukavuga ati ibi ni ibiki akuzunguza umutwe ukigendera niyo nawe mpita nibaza ese aba bana bafite basi bafite ba nyina sosiyete twebwe se tubamariye iki urebe niba umwana w'umukobwa ejo bundi yaraje agura
yawurute ya indi yo mu gacupa karikari agenda yinywa mu nzira mu muhanda ubona ameze nk'abagabo bareba mutesha umutwe cyangwa ngo ibiye bwenge ameze nk'abagabo bareba mutesha umutwe ari kwisana na kayawurute aramanutse yakubitanye n'abandi bana bavuye mu rugo iwabo mbagurire kayawurute namwe se baba na bagenzi babonye ko bahuye na bosi kandi ibyo afite nabo barabifite kuba kurumpa ni ibintu byoroshye kubabwira atariko tuburye muzazi mbajyane ku kinamba kuri Spartacus ako hose guhazi ujyayo garafre barahavuga nyine harantu twa kuri Spartacus ipfunga turaza kujya mu kiganiro kimbitenge nayo kuri kana atambutse n'ijoro nyene na papi bari kokereje n'umuzamutse nawo mutari wanje bari kokereje hari imirambo y'abantu basinze urumva kugira ngo kavuge buryo ubuze imirambo mu bantu iyo abantu batsinze nyine buryo umuntu ari kugenda mu nzira burya aba yabaye umurambo yabaye kwiti kwiti aho rero niwe ureba ugasanga aba bana abantu bareberaho imico myiza ni bakeye okay ari umugore baturanye kugira ngo tumare rero amazi ari umugabo baturanye ntibihararumu mureke ngiye mbasomere yamo soma iyo nkuru baduhe niyo foto y'umuntu wigimbanye nyine inda kandi bayimutse gusa iriya foto bakoresheje ni y'ababana bagize ba ari abafatwe ku ngufu niba ari umunyamakuru muri hanga wagiye arandika rwose avuga ati reka muzibaba muri bino yaragize ati bamwe mu bakobwa ati birirwa bashakisha ababatera inda kugira ngo bajye ku rutonde rw'abahabwa amafaranga ni mu yanditse ku munsi w'ejo aramubwira ati mu bice bitandukanye by'igihugu abagore n'abakobwa batwite mbona ningeze abakobwa batwite cyangwa se ababyaye batishoboye n'afite abana barengeje imyaka ibiri y'ubukure bari guterwa inkunga y'ibyo kurya n'amafaranga atarengeje 2020 n'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi ubuyobozi rero buvuga ko aya mafaranga atangwa mu rwego rwo kurwanya igwingira mu bana siko bimeze kuko byatumye abakobwa barimo n'abato birirwa bahiga ababaterinda kugira ngo bibonere ayo mafaranga ibi rero ngo byiganje cyane mu murenge wa Ruganda mu karere ka Karongi abaganiriye n'itangazamakuru cyane cyane ababyeyi bavuze ko ari ikibazo gihangayikishije kuko abakobwa babo bari kubyara indahekana bigatuma biba umutwaro kuri bo yagize ati abakobwa bacu ntibemera kuringaniza imbyaro kubera iyo babyaye bajya ku rutonde rw'abahabwa amafaranga twe rero ababyeyi nitwe bitera umuruho kuko nitwe baza kujugunyira abana babo bigatuma imibereho yacu irushaho kuba mibi bamwe mu bakobwa rero babyaye bavuga ko ntacyo bibatwaye kuko babona sosoma n'amafaranga ati se none wananirwa kubyara kandi ukeneye amafaranga y'ubuntu atahubwo mutuvuganire abagabo barabuze Rukesha Emile umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruganda avuga ko buri wese aba yifuza kubona amafaranga ariko ikibazo cy'abakobwa ati birirwa bahiga babaterinda ati bagamije kubona amafaranga bidakwiye agira ati ati tugiye rero gukaza ubukangurambaga buri wese yumve ko kubyara abo ashoboye kurera aba ateza umuruho w'igihugu n'umuryango muri rusange aya mafaranga atangwa yavuze ko ari bamwe mu baterankunga ku bufatanye na leta hagamije kurwanya igwingira mu bana n'imirire mibi ngayo nguko ayiyo nkuru tunashimira rero iki kinyamakuru cyadukoreye inkuru ni ukuvuga ngo njyewe ikintu nkuyemo ni ikihe hari abantu bavuga bati urabizi ko muri Nyagatare baza ku mwanya wa mbere muri bari abana baterwa inda n'abantu bakuru bakabihakana ni iki ngira ngo mu myaka nk'ibiri ishize bari bari muri range ya 400-500 abo nabashije kugera kwa muganga bagapima bakanamenyekana abandi bo ntibimenyekana ikibazo cyari gihari rero ni ikihe aya mafaranga babazanira Jonathan urabizi yuko bano bana benshi babaga bari bafite ikibazo cy'imibereho bakazana aya mafaranga kugira ngo bafashe ba bana bave mu muhondo nko kurwanya imirire mibi none abandi bantu barimo barabikoramo business kuyatanga nta kibazo afite ahubwo twe dushaka kuyakira tukabonye ko hari vemiri za bwerere hari n'akasosoma ku ruhande kandi mfite n'umubyeyi nzamuha wa mwana murere ngiye ngumye nibere agakobwa keza iyo byawe uri mutoya hari ingaruka batazi ko zirimo amafistura uri kumva harimo no kwangirika iyindi myanya bigiye bitandukanye kuko na base yangaye bitarakora noneho ugasanga aba impamvu bari kuvuga gutya ntibarahura n'umwana w'imyaka 10 afashwe ku ngufu akaba bije gutunga yo gutwita yanda akayibyara yenda kumuca mu mazuru
akaba akagira turoma agapfavuze ngo nagazongera kubyara akaba n'abapfa barimo barabyara akaba n'abana bapfira amatako y'abana barimo barabyara nanone ku rundi ruhande uyu uri kubivuga ashaka amafaranga nuko ari muzima mbafite imbaraga ariko abashije kugera kwa muganga akabona ingaruka zirimo zo kubyara uri mutoya udafite n'ushuzo bwo kubyara no kuba warafashwe ku ngufu no kuba waratotejwe n'umuryango wawe n'umusore wari guteye yarakwihakanye n'agahinda bitera aya mafaranga ya 20 n'isosoma atakabaye byashyira imbere ni ukubera iki harabura abantu bari gukangurira abantu ngo babereke ingaruka nyirizina zigaragara sibyo nyirizina zigaragara zifatika kuko aravuga ati ibi 20 ntayakoreye n'amafaranga meza cyane ariko ntategeza ko ya Tiffany kutabaye mu cyaro muri gishobora kwiri gukubita abagabo mu cyaro segitero yose ukayikubita urabeye ukabura umuntu ufite inoti y'igihumbi segitero ukayikubita ukajya ufata ipataro ukazibakuramo ukazikunguta ukabura umuntu ufite inoti y'igihumbi noneho iyo rero wahaye umukobwa ibihumbi 20 hariya mu cyaro uri kumugoboka umusozi wose ushobora gusambana ushaka ibyo 20 icyo ndacyumva ariko ni ukuvuga ngo bijyana na bwa bujiji bwo kutamenya ingaruka urazi ko n'umuntu mukuru ashaka kubyara ashaka kugutwita inda ikamuhitana bo abana bakino gihe ntabwo nibyo nibyo bari nabitekereza ibi ngibyo byo kuvuga ngo indira muhitana ahubwo ari ibyo abonye ako kanya ibyo abonye ako kanya ni ibiki nayo amafaranga 20 niyo sosoma niyo yawurute ari kumanuka nkaho ngaho mu muhanda avuga ati naraye nsambanye n'umugambo ayo 5000 ntabwo ari gutekereza ubuzima bw'ejo hazaza kuko n'abantu bagitekereza ubuzima bw'ejo hazaza ratifa ni mbarwa none se ari umukobwa ngiwe nzi yego yaramwigishije mu wa 6 primaire ni n'umuganga deje ubu bakora mu bitaro ntaza kuvuganga mu giwa kigali nigeze mu bwatura mu gabarwa yisita umugabo afite ibifaranga byinshi cyane aravuga ati ngiye ngure telefone se ibyo by'amasida niki bitwaye iyo sida kwariye hariye yamupanze se namubwira ati durura munarwaye bisimba ndashaka kumenya iyo sida kariye ngewe uranyigiza bibyo bintu byo kananyira na passport yigendera ariko ubu ngubu ariko kwiyegimbana nayo iyo yanyu ya hato na hato urabari kwiyegimbana nayo ya sida yarayijyanye kamaye rero niwe urebe ugasanga urubyiruko rufite ikibazo gikomeye cyane sino mu rubyiruko natwe bakuru dufite ikibazo gikomeye cyane aba bana ntibisambanye aba bana ntibishuka aba bana ba midugudu dutuyemo aba bana ba mutugari dutuyemo aba bana ba mirenge dutuyemo harya iyo ubonye umwana wikodesheza afite imyaka 15-14 harya wowe ukora iki wowe nk'umubyeyi iyo ubonye ibigabo biri kumutandagaraho mu gitondo aho ngaho wenda bimuzane n'ibiki wowe nk'umubyeyi utekereza iki bivuga ngo burya iyo ishyamba ryahiye hari ukuntu abantu bo baturanye n'amashyamba ukuntu babigenza kugira ngo ishyamba rizime ritaza gukwira hose hari ukuntu bafata isuka bagaharu yego ee urakata ee baharure kugira ngo wa muntu uzagaruka ugarukire kwitaka uyituhagarara icyo rero ni kiri gukorwa twebwe ngo uruhira ruraza ukavuga ati ishyamba ni shaka rifatwe ryose nta kintu bitubwira niri shaka rifatwe ryose kuko ninjya kuri zimya shobora kuza gura na dasu bakamfata bakavuga ati ishyamba kuri zimya ndakubwiye no mu bantu rero twashaka gukorisha ee urahura n'umwana mbwa atari ibyo bintu urimo bwa burenganzira bw'umwana ashaka kubyumva yego ashaka kubyumva urabona n'umwana wajya kubwira nyina atari ku umwana ibindi arimo ati nakoragije umwana wawe ko nakubwiye ngo n'umwana umwigishe ngo yirivare nakoragije umwana wawe nakora ku ruhande birakureba ukibaza hari ibintu bizagarukira ntituzicara kumeza tugashaka amadiskuru meza ariko iyo ikambere biri gucika ko yabyo harimo ikibazo ntituzicara kuzamo ikibazo twibwira ko dufite abategetsi mu mirenge niba umwana ashaka kuvuga ati ngewe ampaye amafaranga nako gakoma nkagashyira mu kecuru ibindi bibazo mufite nibi gusambara n'iki bimbwiye rero urareba ugasanga sosiyete dufite kugeza ubu ngubu leta ridahaguruka ngo ifate minisiteri y'umuco uretse ko nabonye nayo sinzi igenda biguru ntege nta bantu turagera mu myaka itatu iri imbere ruvuga ngo njye naraye nta cyangwa saa sita z'ijoro nageze muri karitsiye saa sita z'ijoro ariko natunguwe no kubona abantu bumiranye ku gipangu bari kuri yango na yango ku gipangu yango na yango kibaza aba bantu ba yango na yango saa sita z'ijoro umwana w'umukobwa yasuye ipata bagejeje hano ku matako umuhungu yasuye ipata bagejeje ku matako aba bantu bafite izihe ndangagaciro mu mutwe wabo reka rero nkubwire wa mugabo aba bantu utabona ntabwo turi buze kugenda gucumbikira satani mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo turi buze kubona abantu no bari buze gukora bakajya basambana hazarani ku mugaragaro niba umuntu adatinya moto itwaye abantu iramuritse ibonye abantu bumatanye harya umwana uratambuka aho ngaho aratekereza ibiki
ese mwe muri kuvuga ngo mucaga twebwe turi gushaka amahoro y'urubyiruko murabigenza mute turayafite niho rebo gasaba kugeza ubu ngubu urubyiruko tuze kurutera tuze kurutunga intoki ariko izenye ziri kureba abantu bakuru mwebwe twebwe bakuru n'abantu bafata ibyemezo n'abantu bashyira amategeko nubwo ngo urashyiraho itegeko buriya iyo uri mukuru hari ibintu ubona byinshi cyane wenda nka politiki za leta zagiye zitambukaho ukabona umuntu yigize kabushungwe kubera ubutegetsi afite agakubita abantu nk'uyu gitifu ariko byahinduka nawe agakubitwa siko rero dukwiye kureba kuko abanyarwanda buriya dufite akarorero keza niko abarundi bavuga ko kureba ibyahise umuntu yari igitifu yari konseye wa segiteri yigira ishyano umuntu yari burugumesitiri yigira ishyano ariko ubu ngubu ari kuririmba urw'abonye ntabwo rero turebera ku bandi ngo tubige ngo ariko uyu muntu uko yakoze ibi ngibi akaba ari y'abagabo gutya harya njye nabyirinda gute ntabwo dufite abantu bareba gutyo hari n'urubuga tubanaho n'abandi banyamakuru aho umunyamakuru yifatira bagenzi be akabandarika akabita interahamwe akabita ibiki noneho hari umugabo umwe witwa Efuremu yabaye databuja wanjye akabaza umuntu wandika ibyo nta mbwa ariko uzi Eritrea uzi Kantano uzi biriya binyamakuru bindi byandikaga uzi ko ari ababyahereye urwango rwahereye ni ukuvuga ngo nimba ari n'umunyamakuru nicaye kuri mikoro za BTN TV hari ibyo ntagombye kuvuga gusohora mu kanwa kanjye bitewe n'ibyo nabonye intambara iba jenoside iba nta binyamakuru twari dufite bivuga hari itangazamakuru cya leta gusa noneho hari ibindi binyamakuru cya Eritrea n'ibindi binyamakuru byandika ni ukuvuga ngo ikinyamakuru cyari kimwe gusa hari radiyo rwanda hari Eritrea hari ibinyamakuru byandika bindi ni ukuvuga ngo iyo tuza kugira ibinyamakuru nk'ibyo dufite mwino minsi uretse ko ari ibyo dufite nabyo bimeze nk'ibyipfundikiriye mu kabati biri aho ngaho nkeka ko amahano yagwiriye u rwanda yari kugabanuka bitera yakoze ikavuga ati nyabuna abantu ku gisozi nimwicane mwitonde nyabuna abantu baho ngaho munyabitekere igitifu ikubita abantu mwitonde nyabuna Bugesera niwitonde ubu se ntituri kuvuga hari andi maradiyo abandi bari gukurikirana ariko ayo maradiyo ayo mateleviziyo ari kwigisha kimwe cyangwa haramwe ari kwigisha kuko twagiye tugakora inkuru munyabitekere aho ngaho hakaza ikindi gitangazamakuru kivuga atari ko gitifu reka mbe nibere sigi nimara kwibera sigi anyira amasamake nitaye ubundi ibindi mu bindekere rero niho urebe ugasanga ugashishoza ukareba aba bantu dufite bafite uburyo bigira ku mateka se kera hambere umubyeyi umwana na rativa yaragendaga yahura n'umwana akamubwira atari ku mwana si uku bitwara ese abo bantu turabafite umunsi turabafite ushobora gutanga icyitegererezo ukabona umuntu w'umugabo nkanjye ndi kuri ya moto hari umukobwa wiyambariye nyine ibya bindi bya kijyambere by'ubu ngubu amaso yahizwe yabaye nka mukaruti hariho nabonye yaguye umuntu uza kuri status agwa muri pisine afite mashini abo tureberaho ni bangahe muri karitsiye aho ngaho aho tubana ubu ntabwo ako jona ubu nta abadukurikiye muratubwira ubu nta bantu batura akavuga ariko nka bariya bo ubuzima bwabo buri parufe nyine abo ngabo bagomba kuvuga kuko cyangwa bikuru icyo nshaka kuvuga ni iki natwe uwiyita wese umubyeyi ngo uhekeye igihugu nyagati igihugu gihekeye ujye wicara wenyine waba uri muri dushe waba uri mu cyumba ubu koko ndi intungane ngo hari ibyo dukora nakubwiye twicaye ngaha nakubwiye ngo hari ibyo tudakora kubera ko dufite garde uburativa arashobora kugenda ry'imineke mu nzira uburativa arashobora kugenda ry'ibigori mu nzira n'ubwo inzara bigiye kumwica kikaba ushobora gupfunga ati reka garde personality yanjye njye munsi y'agahuru hariya manzi n'iy'imineke irimo arakurya imineke nimunyamunye ninjire mu muhanda yego ariko hari undi winjira mu muhanda ari kurya imineke nta kimubwiye cyane nta kimubwiye hari undi winjira mu muhanda ari kurya ibigori nta kimubwiye ejo umuntu yanyeretse umugabo usambanya abana yewe arambwira ati uriya mugabo namubonye ari kunywa itabi mpita numva ndamwanze tese ryamutwaye itabi ryari ndingo nimba rishisha nimba rigeze imbizi bya kindi kirekire cyane numva ndamwanze se nitumara kugira abantu muri karitsiye
dufite abantu tutareberaho indangagaciro nziza igihugu kizaba umwirare uvuga ngo nano ku kazi wacu hari umuntu ushobora kureba ukavuga ati ariko uyu nguyu afite imigirire myiza reka mwisunge mbe namukuraho indorero ariko se koko nubwo ugiye kunyisunga Latifa iyo migirire nubwo uri kuvuga ati njya nkubona ngabona ufite imigirire myiza njye mu mutima wanjye ndemeranwa n'umutima wanjye ko iyi migirire nyifite cyangwa ni ibintu nihingamo ubaho rero ngo uru rubyiruko dufite ubutumwa bwanaje twirurenganya ahubwo twebwe twebakuru twirebe tujye mu ndorerwamo turebe ibyo turimo turatanga cyangwa ibyo twatanze mu minsi yashize ubu si ibyo birimo birasarurwa ubu ngubu muri iyi mpamvu abasore ba kera bakundaga kurongora abakobwa mwarabimaga cyane mukabima pe akamunutsa no kugira ngo abone itako ryawe akaba ari ibintu bitoroshye noneho jambi yaba yarongoye se imigabo abasore bagenzi bakajya kumusura akababwira ibyiza bakabona n'ibyiza biri aho uburyo abantu bicaranye mu ntebe baryushye bari kurebana kandi ku mujisho bari kugira gute noneho ishyano ryaguye twebwe tujya gusura umuntu warunguye harimo ba igisebe na batatu barunguye bacotse ahubwo ejo none nabonye na bamarene basigaye bagira basigaye bajya gusenyera abo bashyingiye urumva harimo abayigise barunguye bacotse wowe ukureba n'akana k'umujisho n'umugeni wawe ariko harimo umuyigise uri kuvuga ati uyu nguyu naramuhakuye n'umuzinga atari uri kuvuga ati nimugenda ndare ko mbigenza noneho hari na wa mugeni wicaye mu ntuza ari kumwe na sheri we abari kumwita hani n'ibyo mwadukanye ngo ni hani kumwandikira akamesaje ati ni cyiza kugenda uze wongere ubwire uyu niyimbishe barambwiye ngo dutumike tugarukeubukanye uze kundirimbisha yesa mfite utumesaje uraza kudusoma na telefone to nzitaba hasi reka dutumikire abadutumye tugaruke nsoma mesaje nitaba na telefone twafashe umwanya uhagije tuvuga uko tubyumva namwe tugiye kubaha umwanya mutubwire rero namwe uko mubyumva bana bari muri vakanse ibintu ntabwo bimeze neza cyane basi dutumikire turagaruka mu kanya wavuga ute kusobanutse nyamara nta gikoresho niki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe komera rwose ku ishema ryawe utunga ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture gubwa neza muri komfori intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhu runoze mu muryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimire ubusirimu nimunaruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane muri Silverwood Furniture niho abasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo urabona nk'izi garderobe utu tubati za kwiziniyeri imashini zimesa n'ibindi byinshi original Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko ntiwatuza umwana wawe ataguwe neza gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda ahubwo ibyinshi bigenda nabi umwana wambaye pampa itari ya kalite ntatuza ngo ahamahwe mu mubyeyi ese wakora iki ngo ibyo bikemuke icya mbere ni amakuru aguha igisubizo wifuza icyo gisubizo nta kindi ni ugukoresha pampa za Baby Steps pampa ya Baby Steps irihariye kuko ifite wetness and cater tukaba ari utubabi tw'icyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana yayikoresheje cyangwa atarayikoresha iyo umwana yayikoresheje utwo tubabi dusibamaho nawe atarayikoresha tukaba tukigaragara umwana wambaye pampa ya Baby Step ahorana akanyamuneza bigashimisha umuryango umuryango wishimye kandi utekanye nuwahisemo kwambika umwana wabo pampa za Baby Steps pampa za Baby Steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu imikino ishyushye iragarutse shampiyona wihebeye zo ku mugabane w'i Burayi ntizigucike ryoherwa n'imikino ya Premier League La Liga Ligue 1 Serie A Bundesliga ndetse utibagiwe n'imikino y'igikombe kiruta ibindi Burayi cya Champions League ibi byose n'ahandi wabisanga uretse ku masheni ya Canal Plus Sport
Uva ku itariki ya gatanu kugeza ku ya kane kwezi kwa munani installation izaba ari ubuntu ugiguze ibikoresho bya Canal Plus ubindi bisobanuro gana umucuruzi wa Canal Plus kwegereye cyangwa uhamagare kuri 2200 Kangaluu Tours Rwanda Limited igisubizo ku kumenyekanisha ibikorwa byawe by'ubukerarugendo ndetse no kumenyekanisha ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda binyuze mu kiganiro Tembera u Rwanda na BTN ubu noneho wamenya byinshi ku bukerarugendo bw'u Rwanda bigo by'amashuri babyeyi namwe bigo byigenga tubafasha gutegura ingendo shuri yaba mu Rwanda no hanze yarwo gusura pariki z'u Rwanda n'ibindi bice ndangamateka wizi yazavunyisha kuri 0788 36 93 20 utwandikire kuri kangaluu tours rwanda@gmail.com mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye Discipline, hard work and knowledge. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15 Zilimo. Yusomerero. Uyu nguyu yavuze ati mwaramutse Latifa na Jonathan Shalom ati munyumve bavandi aturiya mu gitifu yanteye ubwoba agome baracyahari leta twizeye nimukurikirane uyu ni umuryango wibatsinda. Yati ni Bosco ati nanjye ndi umwana mfite imyaka 16 bareke kujya mu busambanyi kuko ari bibi. Bibi cyane. Allo BTN. Amonye Kalimunda. Hello. Etienne. Kalimunda kanjani telefone bigenze bitera. Karayikanze. Mwaramutse BTN TV ndabakunda mutuvuganire mu mudugudu wa Kariza muri Bumbogo nta mashuri nta bitaro abana bacu biga ku munini Karama ni kurepe nta mwana watsinda turuka kure ati mudukorere ubuvugizi ndabakunda cyane. Suza Kamanzi Seminega Seminega. BTN allo. Allo. Okay. Yugabanya televiziyo yawe inyuma kuko ni watwumva twembi. Yego bishoboka. Yatera ikibazo cy'amazi Nyamirambo. Nyamirambo kuko tatubwiye Nyamirambo hehe kubaryari imeze bite yarabuze cyangwa amatiyo aracitse mujye mudusonda kugira ngo tumenye ko turi anti ikibazo cyanyu kuba bireba. Mwaramutse Latifa ati ntiwaburira abanyabiziga ngo hariya kamera irahari ati abantu bakoresha bakorera ijisho kandi ntago ziri mu gihugu hose hari ugera ahantu hatari kamera agashumura imodoka yagera hari kamera bakagenda bugare ngabo nibo barimo barataka iyi ni murageje Maria Xavier Imuhanga hari abantu batwara imodoka nabi hatari kamera agafatiraho ahari kamera akagenda nk'igare abo nibo barimo barashakishwa n'abo batari utwara akayibona kugenda agira gutya barimo gutanga sinye ati Rishari kuruhuha Bugesera impamvu nuko batacyumva impanuro z'ababyeyi babo cyangwa se abakuru murakoze mudukangurira ababyeyi babo babakebure mukangure n'ababyeyi bakebure ababyeyi turabakangura bo ni bise kigoroye allo okay telefone zo ntago turi kumwe ndimo ndabyo ndi bariho nimba umubyeyi ashobora kubona nibyo bavuga
yugiye gutonganya ratifa urabaduka rero ukareba nyina nyina ukareba na se abavandimwe we banyira senge na banyira rume ukareba ariko burya nibiye kurambagiza ubanza ukareba muryango ugiye kurambagizamo nimba nta karandi bafite nimba nta bintu by'ibi usa n'igihe usanga n'umuryango utameze neza ari wa mwana umwe uzaza n'ubundi akaza guhesha umuryango ikuzo gusa ikibazo kiriho ubu ngubu iki tuzana bigaruka sana cyo na hereye kurambagiza gushobora kurambagiza aho zingi ariko umutima wapi Ugomba gufata ibiriti bya bimwe imyambo kajugunya hari aho umuntu akaza atoragura agira ngo bimwe imyambo kandi ari biporoporo n'abantu be benshi yaragiye ubona uzinga ukavuga ati uyu muntu tubanye burya ga n'abasore ari ikintu muzitondera burya ratifa uyu nguyu si buri hano dufite verisiyo nke iteze verisiyo nke esheshatu hari iya mbere nsinziriye mutazi ukuntu bimeze natanye kareta I love you ten Alo? Alo. Yego. Mwaramutse neza. Gabanya televiziyo. Ndi umurenge wa Rusororo. Yego. Karere ka Gasabo. Yego. Gabanya televiziyo, gabanya televiziyo kugira ngo twumvikane. Nayigabanyije. Yego. Ikibazo cy'abana bari guterwa inda. Bateganyijwe. Ndeka mu muryango yego abikire mu muryango ubuzima bari ntabwo basanga abana nabo bararutse bahora n'aba bagabo babashuka ugasanga nabyo bibaye ikibazo ko n'abana basigaye bashuka bagabora abagabo babaye vulnerable n'abana nabo bari hanze ahangaha babona ibishuko Yaba akeneye amavuta yo kwisiga ugasanga ararutse ahubwo ni ukuri Imana ibaha umugisha mwebwe muracyafite umutima wo kuba muri kubatekerereza kuba Imana yabakura ku muhanda cyangwa ikabibafashamo hanyuma rero Imana ibaha umugisha ni ukuri turabakunda ibiganiro byanyu tuba turi kubikurikirana na gatanu kuri gatanu murakoze cyane Ndabwo dufite abantu tureberaho bake tukabarebaho ibintu byiza bake kurusha abantu babi nibo benshi. Nanone ntago. Oya abantu babi nibo benshi kuko dufite abantu beza benshi n'urubyiruko rwa. Buriya rero bya bintu mazemo iminsi ngenda ngaruka. Twatubwiye ko buri ugiye gukora ikintu nk'icyo cy'icyegeranyo ugomba kuduha imibare ifatika. BTN allo? Allo? Nagabanye televiziyo. Ndabimukorera ho muri. Batayigabanyije ngo uze kuba uyu ati abagome baracyariho ubwicanyi bwo ntibidutungura ati byabaye bisanzwe ubusambanyi nabwo bwabaye umukino kuko byose biraturuka mu buyobozi urumva ko abasenga mudufashe dusengera igihugu cyacu ikindi abagabo kuki bigize amasekurume y'agasozi mana atabara u Rwanda ariko n'abana b'abakobwa bigize nk'inyagazi aho nibereye kuko abafite abagabo cyane makuru yego ariko buri ukurikije kurambo nabiterwa na mu miryango wa mu muryango ubona ariho bipfira kubera ko uzabona se nk'abana batoya barimo baravuka ukabona abandi n'aba bandi tange babambika imyenda migufi ya kintu ese baba bazi ko bazakora kwakuye niba atangiye kwambara wenda nk'iramaje ku magufi ya kiri mutoya ugura imyenda itoya none najya ku myaka icumi cumi n'ingana ya myenda n'ubundi niyo yatojwe kwambara niyo yagira ati none niba wenda no kuvumbuka usigaye kuri uzatuma umuntu n'umuntu afite imyaka cumi n'ibiri uzamubona mu cumi n'umunani bitewe n'ukuntu yitwara iki ba nyine bamwambika ibyo ngibyo niko bitwaraga ubundi niko yitwara yego muramba na bitira muramba umuryango yego urakoze cyane iyo tuvuze umuryango tujye tuvuga umuryango wo kwa Jonathan duvugiye n'umuryango nyarwanda hari umuryango nyarwanda n'umuryango wo kwa Jonathan biratandukanye rero ni ukuvuga umuryango wo kwa Jonathan ushobora kuba witwaye nabi ariko se umuryango nyarwanda witwaye neza ariko Jonathan ntugize umuryango nyarwanda nyine niho bituruka aba ari umwe Jonathan Ratifa Ines inde bikazabyara kimwe n'iyo nyine mudugudu yamaze kwica umudugudu bigera hejuru kagara adashobora kugarura kuko byapfiriye hasi kagara ntashobora guhera hello hello yego gabanya televiziyo yawe nguki ari kugira rwo njye mu makwihangana mana hello bitanu mwaramutse gakeye
matari ugesera. Yego moto waramutse? Naramutse neza nanjye ngeze mu rugo. Ako we ngo yese mukikorera ijoro. Ene ko bimeze mu rwego rwo kugira ngo nere kugumya mpangane na bene data nkora bananiwe. Yego. Tukora bananiwe. Rese muneza. Ibijyanye umuco uri gukeka ivana bagaterinda ku bwinshi n'abandi bakazitera avuga ngo ababyeyi bararangaye ahubwo baba bakoze uko bashoboye nk'abantu ariko isi yabaye umudugudu ibintu by'iburayi byaraje bitwirundaho nyine arajya arakinyari kugira ngo ndakwiya umubyeyi yazagira imyaka 20 amubwira ngo sinakina simubwira pe aba yaramaze kurenga ihanire ishaje cyangwa se yaranduye naho ababyeyi bamwe na bamwe bararengana abandi bakabaha urugero n'abagerageza kubigisha bakabibona kuri za YouTube n'ahandi hose gatekerezo nayo mfite mbona bitirira hose kweri pe ntabwo twarenganye uruhande rumwe naho abayobozi bakubitana imana yakwiyeze kitifasha mu cyaha yarambikaga hasi n'abagabo agakubita se hari umwana narebibonaga yewe yarabakubitaga kazi kandi yari umumama w'umukecuru ibaze yarabakubitaga ariko buri Sawarero none yarahavuye nta rugo mu rugihare ahubwo leta yahita yoreba amataje ariko hazamuka urakoze cyane mata ugira ibihe byiza mbarage kugira ati njye naze gukora ku manywa mbarage n'iki bene data reka nikorere nijoro bana niwe nitaye ngo nishoboreye hello reka njye narumwe yaramutse Yego John. Turabashimira ku kiganiro cyiza mufite. Murakoze cyane. Afite organization yitwa God of Destiny haranira agaciro k'umukobwa. Ariko iyo twitegereje tugasanga ibirimo kwica abana bato. Usanga umwana mu kigero cyiwe iwabo ntacyo babuze icyo ashaka cyose arakibona. Urebye n'umubyeyi ntabwo akigira gahunda cyangwa se umwanya wo gufata ngo aganire n'umwana ibye ni akazi gusa arataha arushye aryame umwana narangiza yirijwe kuri interineti ibyo ari gusacinge umubyeyi ntabwo abizi ugasanga rero umwana samutayimuzi ibyo arimo gushaka kuri interineti arashaka kubikora mu bikorwa iyo ahuye na gurupu isa n'ibyo arimo gushaka kuri interineti aba yarangije kwangirika ikindi cya kabiri tugerageza gushakisha gufata aba bana babyariye iwabo tukabereka ko batari bonyine burya ikosa ntabwo ari ikosa ahubwo ikosa ni ukudakosora ikosa kandi burya iyo imvura iguye cyangwa se imvura yaguye ubunyerere bukaza wowe warangiza ukanyerera ntuzagenda uvuga ko imvura yaguye wowe biragiye birapfuye Tifa isi yubatse na bimwe ino minsi kuko urabona ko isi igenda yegera imbere gusa igitekerezo cye kirumvikana nk'umuntu mukuru kirumvikana ariko abantu tuze kubaterana ariko nabo ikarongi batatereranye abonye ko bagenzi babo babiganye bakavuga ati aba bantu bari kubona amasamake natwe reka twiyandareke tubona amasamake uvuga rero ngo ni ikibazo gikomeye cyane gikomere n'igihugu gikomere n'isi aho abantu benshi bari kubona ko isi iri kuramuka amahoro ariko nta mahoro isi ifite isi kugeza ubu ngubu nta mahoro ifite nubivuga ni ukugira ngo akonsore abantu ariko nta mahoro ifite hari ikibazo izi ifite amahoro gute mu gihe umwana w'umukobwa afata w'imyaka 13 akajya kwikodeshereza izi ifite amahoro gute mu gihe tubona abana b'abakobwa hambere hari kirazira kubona umwana w'umukobwa wasinze cyangwa umugore wasinze ariko twatashye tugeze hari akurwibutso njye na papi tubona umuntu wasinze ari kugenda yandika umunani kwite yabaye kwite mu muhanda ari kugenda yandika umunani ni umugore
uwo mugore ibyamukoreye nyuma yo gusinda ni ibiki nitware duhari nitware duhari ariko urabyimagine rero ni urebe ugasanga societe dufite ngo ari nabantu bagira gutya bakavuga tereka nimuke mu budurira kuko ntabwo umwana wagiye akurira ariko aho wimutse naho ugiye naho ugasanga ibyuhunze ubisanze yahana ubwo rero ngo mu buhanuzi twize twebwe twize ko nubundi abantu bazaba mu bazashaka kuzabaho neza batazatura mu migirwa gato yari yego nuko zakwituriyo ngiye kugira ngo bya byuka duhumeka bya bintu tubona bibi iyo ntagiye kumuhanda ni mugoroba ari byo ntabona ubwo ngubwo imana ntizabimbaza cyane ariko ibazo munirwa kumuhanda di Mateo soir ariko ibi bintu bibi gusa bigutambuka kumuhanda ikibazo abakobwa bambaye ubusa abagore bavuye gusambana ibigabo by'ibisambo bivuye kwiba abantu bari gutongana abantu bari kurwana aho ngaho kumuhanda ibaza iyo message ufite mu mutwe wawe ngaho harimo imvuru Jona reka ntumike gatoya nje dusatugana no kumusozo tumana utu message tubiri dutatu telefone mara mwihanganye fase dutumike turagaruka mu kanya Sawa, njiji sabune yawe nziza yo koga. Wowe wasobanukiwe n'ubwiza buzira ibirungo. Banyama hotel, za motel, amaroji, ndetse namwe mwese mucumbikira abantu. Niba mushaka kwigarurira imitima y'ababagana kugira ngo nejo bazagaruke, mu bwogero bwanyu ntazaburemo sawa. Banyeshuri namwe, iyo mukarabye isabune ya sawa, ibintu byose biba sawa sawa. Murayisanga mu Rwanda hose. Kandi umwihariko wayo nuko ariyo sabune yo gukaraba ihendutse kurusha izindi. Abifuza kurangura nkahamagara kuri 07/8/2021/34/44 Banyamusanze namwe banyarubavu nibisanzwe kuko ubu ntibikiri ngombwa ko mutega mwerekeza za Kigali ndetse n'ahandi mu mahanga mugiye kugura ibikoresho bitandukanye bya electronic turi kumwe shop ni duka ribagezaho ibikoresho byiza cyane bigezweho bya electronic ibyo musanzwe muzi ndetse n'ibindi bigendanye n'ikoranabuhanga akarusho nuko iri duka rya turi kumwe shop ribafitiye gaze ku giciro cyiza mudashobora gusanga handi namwe kandi mushaka ifata buguzi rya televiziyo ni mugane turi kumwe shop kuko yabazirikanye turi kumwe shop muradusanga imusanze kuri Silver Hotel naho irubavu muradusanga hateganye na Equity Bank bindi bisobanuro waduhamagara kuri 07/8/48/18/98 cyangwa 07/8/81/31/31 uri kumwe shop kuwa Ese waba ushaka kujya kwiga mu Bwongereza cyangwa mu bindi bihugu byo hanze muri uku kwa cyenda cyangwa mu bindi bihembwe waba ufite ibaruwa ibikwemerera admission ariko ukaba ukeneye ubufasha bwo kubona visa waba so ufite indangamanota yawe cyangwa ukaba uyitegereje ukaba ukeneye gutangira application igisubizo cyabonetse hamwe na UNISAF Rwanda turagufasha kwiga muri kaminuza za mbere mu Bwongereza zirimo Manchester Nottingham Cardiff University n'izindi ngwino uhure n'abahagarariye kaminuza bagufashe kwiyandikisha bitakugoye mu minsi yose y'akazi guhera 2:30 za mu gitondo kugera 10:30 z'umugoroba aho UNISAF ikorera mu mujyi wa Kigali iremera ku gisimenti mu nyubako ya Yusa Plaza izi serivisi zose kandi zitangirwa ubuntu ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 07/8/85/83/83/92 tugane tugufashe gukabya inzozi zawe UNISAF master your own destiny Yawa Limited ibazanira ibicuruzwa byose bya supermarket biva mu Burayi ku biciro byiza ibicuruzwa byacu biraboneka muri supermarket zose nka Sawa City, TD Mili ndetse n'ahandi hatandukanye tugurisha tukanaranguza ku biciro byiza bimwe mu binyobwa biva mu Burayi kandi bikorwa na Coca-Cola igabanyirizwa muri iki gihe ridasanzwe kugera kuri 20% ku gakarito kamwe ku bicuruzwa bimwe na bimwe ntucikwe
duhamagare kuri 0794444322 cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp. Ushobora no kudusura ku kinamba ku muhanda wa KN7RD Kigali haruguru y'umuhanda ya wari. Tifari yaro ntuzamugaze ngiyewe ntuzamugaze usamugaze abandi kumugira ubwoba ngira ubwoba nyine aha abaranzuganye tunota dutanga tunzugurunya waso mu mwizo message bonjour ayo mafaranga babaha baha aba bakobwa batwite ahubwo niba yabaha niba yahagarike ahubwo bayashingishe kuri ry'abana bo mu mihanda kandi leta ikiri imbaraga mu kwihaniza abagabo bafite ingo basambanya abana kandi nabo uwabasambanyiriza babo byaba babaza yari umuntu ngo yasabye umukobwa nkawe ariko ari akiri mutoza ari kubimbwira no mama mucuruza ari iryara ku gisozi ngabwira icyo kigabo ngo ariko wowe ufite nk'umwana bakamusambanya wakumva bigushimisha ati nasiga mwe wamfashe nk'umwana wawe asaba mesaje twigendere nitwa Gadi dufite umukiza ati ntuye mu karere ka Bugesera noneho rero impamvu abana bishura mu busambanyi bakiri bato buriya bihera mu miryango baturukamo twe turabakunda cyane. Mwaramutse ndi Glory ya Kicukiro no kubera ubukene byateye abakobwa kwiga kwimenya. Icadi Bugesera ati impamvu nuko batacyumva impanuro z'ababyeyi ati impamvu abakobwa bari kwishora mu busambanyi nuko aba avuga ko natwara inda leta izamufasha ikamuha amafaranga nifashanyo akaba ari impamvu yishora rero umwana akanywa ntuza sosoma umwana akanywa n'ibyo umwana zanywa sosoma mu gihe buriya rega hari ibintu byo muri Bibiliya aba umwana w'ikirara uzi ko ahungutse avuye mu burara isi yabuze ati mushaka ikimasa twibagire twakira umwana wacu rwose tumwakire yari yarazimiye wawe ntibasigaye mu rugo ari umwana mwiza arababara cyane ngewe nasigaye mu rugo ngufasha imirimo none iki kintu cyataye urugo kiragira nitutangiye kubagira ikimasa ni ugiye kwitaho urumva rero na leta ni nkabyikora urafata umuntu amaze kuba burore yabaye akahebwe yabaye akahebwe none wowe ubwo tutangiye dufashe abakobwa bifata neza kugira ngo n'abandi babarebereho numva ariyo verisiyo twakora Richard yavuze rero ngo nuko ababyeyi batakiganiriza abana barabaganiriza se bari ibiki bo barabaganiriza ari iki urya guhana umuntu nuko uba ufite icyo umurusha yego nimba uri umubyeyi uri umusambanyi ni umugore n'umusambanyi ni umugabo n'umusambanyi ariyo uraza guhana umwana umuhanike wewe wagiye gutera utwana tw'udukobwa tungana n'abakobwa bawe ariyo uraza kujya guhana umukobwa wawe umubwira iki umusaba iki uramusaba iki nawe ari kumeza kandi bibiri tubwira ngo uko wagenje ni kuzagenzwa hano ku isi alo BTN yego ikibazo cy'abana ababyeyi ntabwo babasha kwigisha abana ntabwo babasha kubereka ingaruka zazamo yego kuko umwana niba akoze ikosa afata umwana buri munsi mukubite kubita baracyabivuga sungu ni nawe dusoreje umwanya wo kumwigisha ukamesaje gasomedi iyo ati dufatanye turwanye ubulaya reka buriya ati reka nubwize ukuri buriya nturuzi iyi biti iyi na TV One na Flash TV na RB na za televiziyo zose zo mu Rwanda zose na ya maradiyo yose yo mu Rwanda yose duteruye hamwe tukavuga ati gitifu yunguyu turamwihanagaje turamwihanye tuzi ko afite amakosa ntabwo yararaho duteruye hamwe tukavuga ati uburaya ni bukiki abanyamakuru bose mu Rwanda tukavuga ati uburaya ni bukiki buri munyamakuru agatunga itorosi agomba kuritunga nk'uko barwanya ruswa bakarwanya n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye ariko ikibazo dufite kugeza ubu ngubu turaza kugira televiziyo zigerageza kuko ntabwo twavuga ngo zirashoboye ariko tugire n'ibindi bitangazamakuru nabyo biza gusenya bya bindi abandi bubatse ingero urazifite aho ngaho aho ushobora gukora inkuru ivugira abaturage undi akaza aje guheka gitifu mu mugongo kabura mu Bugesera
tivi wani yikore inguri vuga kwa jetifu ashobora kwa fitu ruhare murupfu rw'uriya muntu yego tivi wani niyi fitu ure ngazi ya kujeni kavuguru zira mkuri yonyine gusa kuko niyo yitanye ntabwo wavuga ngo BTN nayo ngo ubwo tuzi ngo ari mbatari ni mugende mudukorera inkuru mwivuga ko gitifu atakubise uramu twebwe tugiye kwinyitugiye kurwanyana tugiye kurwanya ahubwo bariya baraza approaching ahubwo ati sasa ari inkuru mwakoze hari ndi version ya hari ndi version ya yivise abanetse nimwe kubwe inkuru twabagejeje ho runaka ngo cyerekana gutya akaba ari bo bongera kuyigira gute kuyikora Ratifa rero reka ngushimire ndi mu nkuru y'ubumaneko ari inkuru ndi kuneka ari inkuru y'iperereza buri inkuru y'iperereza bigendamo buke buke mudogo mudogo ukaza kugera ku iperereza ryayo inkuru y'iperereza rero ndimo iri mu murenge wa Gisozi nimara kwishyira ku mugongo neza uzaduha amakuru nzabaha amakuru hano ku meza dutumire wenda umuyobozi ushinzwe imyubakire mu karere ka Gasabo n'ushinzwe gutanga ibyangombwa mu karere ka Gasabo tuze kureba kuko maze dutangira kugiye kumaze kubona skandari zigera muri eshatu abantu bigarura ubutaka bwa leta abantu bakavuga ngo bahawe ibyangombwa uyu utanga ibyangombwa mu butaka bwa leta ninde ni ukwiye gukurikirwa abantu bakora mitasiyo ukabona noneho mitasiyo ijyanye ubutaka bwawe kandi dufite abantu b'abahanga ako ni mbambwe ko aba mitasiyo iba mu kwezi kumwe uwo muntu wayikoze umudushakire ajya dukorera mitasiyo uwo muntu wakoze mitasiyo turaza kumenya impamvu yakoze mitasiyo ukwezi kumwe oya nimba bishoboka nimba bishoboka izindi zimara imyaka 10 gute nawe turamukeneye nimba ari n'ubuhanga koresha rero nararibonye byemewe abwigisha abandi bantu aho rero inkuru yanjye iperereza ndimo iri mu murenge wa Gisozi ahantu bita Intora ubwo abantu bari buze kubona ari gukata nk'amashingo wigende imwe ndabandi aho ngaho irakubwiye ko ngiye ndashaka gukora inkuru y'iperereza yimbitse yimbitse ariko nishaka nizagira ikigeraho ariko nkuri muri iperereza menyi abantu batanga ibyangombwa mu karere ka Gasabo bigenda bite bigenda bite ngaye nguko rero ejo ni kwa gatanu gahunda no gushima no kunenga tuzanyura no mu bukungu turebe uko byifashe twaje gusanga tuzongeramo n'imibanire hagati y'abashakanye n'uburere muri rusange mujya muvuga ngo ireme ry'uburezi ngo ripfira hehe ese ababyeyi baracyakurikirana abana babo nibyo navugaga n'uyu munsi abana baracyumva ese abana baracyumva abumvaga bagiye hehe ese nimba barumvaga basize kuki basize abatumva mwe mwarumvaga warumvaga tukanumvira kuki mu byara batumva rero papa namwira ngo pfuka muri hariya ngo ati bose napfukamye muze kuki ariko kuki abanyu batumva kandi mwarumvaga mpfukama timani ntabwo mpfukama mani ariko yewe nubwo mpfukamye umutima wanjye urahaga ariko nubwo mpfukamye ndahagaze imani ariko kubwira Ibiri kubwira papa wawe ngo mani ariko ashamenya sentire bakoraga batageze ku rugo cyangwa nyoko ari kuvuga ngo mani n'abantu bari kuvuga sentire bakoraga bazakamambirira bya bimamiyo ntabwo bigikora ari kubwira nyina ngo mani nyeza kumwe na nyina ari kubwira umwana ngo mani sentire bakoraga mbere ku bwanyu zakamambiri bakoraga za umwoje n'ibimamiyo naweza kamambiri za kera nizo bagize ngo ni kimwe niyo mpamvu ari umuntu nyine yabonye umukobwa mwiza cyane tunasezera abona ibikobwa by'ibisupu supu nga wa mugabo ufunzwe ati buryo ndi gusenga nkabibona n'ibiyobe bira biyobe wabonye wa wundi ufunze ndi gusenga neretswe ndi kubona bira biyobe none uwo mugabo yarabonye ibikorwa by'ibiyobe byiza ibindazi binini babikoze shaho narakuze ntakirya ibirindazi ari gutunga urutoki abakobwa ati ibirindazi byiza babikoze nyine ubwo ni umugani uriho jane katugende tuzagaruka ejo twongere twisasanure ubwo rero mukomeze mugire ibihe byiza mwerereye hose muhaye muronke kandi uwiteka abarinde kandi abo dusimburana ku izi mikoro namwe nyagasana ze kubaha imigisha bye bye ciao ciao